njewe ndi ngira groupe twibiharamagara guharamagara rero nta bindi nta bwigomeke naki no guharamagara kubwo kuronka Kristo no kuvuga ngo ibyo abandi batinye kuvuga nibyo banze kuvuga Kristo yambye ngo bivuge akongera gasuramo bivuge nge ndabivuga Yesu ashimwe abantu babanyempano ndatumwa ngo ndabwira abahanuzi ndabwira abarondozi ndabwira n'ababishyigitirira babeshyera Imana nabyo ndabivuga Imana yarabimbwiye Imana imbwiye ikintu njyewe njya nandika nkandika amatariki nkandika n'igihe yabimbwiriye mba mfite urwandiko rw'igihe Imana yabimbwiriye Imana itugirire neza ndabwira ku bantu b'abahanuzi nindangiza mbabwire n'ijambo Imana yampaye ryo mu Bagalati igice cya gatandatu uhereye karindwi ubwo ibindi byose Imana itugirire neza ye Imana yantumye ku bahanuzi intuma ku bantu biyitirira izina ryayo ndetse nabikoreramo ariko bakabiryaza umusaruro bakurikije amarari yabo Imana yarambwiye ngo mbese ye yaranyeretse inyereka abantu ndanabazi nshatse nanabavuga ndabazi ariko si ngombwa umwuka turimo duha ubwenge Imana irambwira ngo nimbabwire ngo ni guki mugurisha impano bahanuzu wowe wumva uteze amatwi ugurisha impano z'Imana ndabivuga nshize amanga ndabivuga kuko Uwiteka yabimbwiye mbese impano z'Imana kari ubuntu rukakareka tubwira none muzisese ku buntu none kuki mugurisha impano z'Imana mwarangiza mukirirwa musenga ngo Mana ngo uzangirire neza ngo nsengera abandi ngari kukabajyana se nguko ngiye ntabujye untabara Imana yarambiye ngo nkubwire wa muhanuzi we Imana yarambiye ngo nkubwire wa murondozi we Imana yarambiye ngo nkubwire wa muvuga butumwa bigize umwuga ukaba ari byurisha ugurisha iby'Imana yaraguhaye gukiza abantu bayo yaraguhaye imbaraga za yaraguhaye amagambo kugira ngo uyikorere warangize ukikorera uyu munsi irambira ngo hari abantu baba uyu munsi bacyambaye umwambaro ariko nta karita y'akazi bafite hari abantu bacyambaye umwambaro uwo nk'abantu umwe nimwihangane abakomerekejwe n'abantu nk'aba ngaba nimwihangane hari abantu bacyambaye umwambaro w'akazi ariko nta karita y'akazi bafite Uwiteka arambwiye ngo nimbabwire ngo mwirirwa mumubwira ngo ntabwo yabagiriye neza yaguhaye Imana ngo zigurishe mama yaguhaye Imana zigurishe musaza wanjye yaguhaye Imana ngo zigurishe papa yaguhaye Imana ngo zigurishe murumuna wanjye Uwiteka yakuntumye harambwira ngo nimubwire ngo ibihembo washakaga nibyo ngibyo warihembye igihemba guteganyirije ndetse agufitiye nutagarukira aho ugeze ni umuriro waka umuriro n'amazuku aleluya naje kubwiza abantu ukuri ukuri kuri mu ijambo ry'Imana ukuri kw'Imana yatumye kuba yantumyeho ni ukuri abantu muri kugurisha impano zayo nimugarukira aho murekere abantu umuntu araguhungira harwa araguhungira harwaje araguhungira aho babaye ngo nguramangaye uramuhangaye Imana yarakugurishije Imana yarakugurishije ni kubiteka abaza Imana yarakugurishije kugira ngo ugurishe impano zayo Bina 22 wabibiye bina 23 uri kubibira mu kwa mbere wabibiye he mu kwa kabiri wabibiye he mu kwa gatatu wabibiye he muri uku kwa kane uri kubibira he uyu munsi uri kubibira hehe Yesu ashimwe cyane ha umva uri kubibira he Uwiteka ni kari kukubaza Imana ihabwa icyubahiro nundebe nge uri kuvuga uyu munsi utinye uri kuvugira muri nge Imana yo mwije yambwira ngo impano y'imbaraga zidasanzwe ku gihugu cy'u Rwanda impano y'imbaraga zidasanzwe ku bihugu birimo amarira n'akarengane Imana yamwishije kuburanira abarengana Imana yamwishura impano y'umugisha aha hantu rwose mu kirere cy'u Rwanda nabonaga ukuboko kw'Imana kutuho nabonaga Imana irinze indege yari iturutse nabonaga Imana ihagaze ku ndege yari iturutse mu bihugu by'Abarabu Imana irambwira ngo irahabaye Imana iratabaye Imana yo mwishije irambwira ngo ukuri turenza amarira kubw'iyo ndege Imana iratabaye Imana ibagiriye neza Imana irinze indege turutse Dubai Imana iratabaye ukuboko kw'Imana kubabeho Imana ishimwe cyane ko ikuye umuyaga ukomeye mu kirere Imana iri kumbwira ngo ni Imana irinze u Rwanda Imana irinze Abanyarwanda nimuhumure izaturengera yabitubwiye iri kumwe natwe ntabwo dushobora kubabara n'ubundi mbashimire n'ubwa kabiri tugiye kuganira n'uno mubyeyi n'umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ni umuhanuzi
gashize ari kutubwira ubuhanuzi ariko ubuhanuzi bwo ariko hari giye umuntu agira impano y'ubuhanuzi ariko akaba yiwubwenge gashize nabonye mu kiganiro nako twaturi kuganira uri kuvuga none ukavuga ibintu imana yagutumye kuri president ati hari byo ntari buvuge hari giye umuntu abumanuzi imana yifite ariko nimba ari ukudasaba impano y'ubwenge nimba ari ukaba abayifite ariko akabyirengagiza simbizi kuki we gera ku bintu ati bingi bintago mbivuga nuko uvuga uti nimbivuga se baragira bate ndabizira impamvu imana iko kenge bibivuke he hari ibyo nyine kugira kuvuga hari n'ibyo kwerekanye ni kuvuga ati ibyo byihorere kandi kindi imana iduha impano ikaduha n'ubwenge hari ibyo ushaka kubona wafuga atari nyirabyo uri kubibwira bikaba atari ngombwa kubibwira bati bo bitareba bona bahita bavuga bati ti buno buhamya bata donc bino buhanuzi barakomeye ku mukuru w'igihugu no kumusengera hari abahita bayifata nk'ibyago kubera ko utinye kubivuga nyine ukavuga uti bino bintu menya atari byiza kwa yavuga ko atari byiza ya nyine ubwo banyirabyo nyirabwo bireba arahari bibaye ngombwa ari ukumugeraho imana icinzira umuntu yabumubwira byari bikwiye kureba abanyarwanda ni ibyo tugomba gusenga tukamusengera n'umukuru w'igihugu cyacu ni itegeko kuko abaromi bice 13 bitubwira yuko nta butware bujyaho budashyizweho n'imana rero uwo bikwiriye kubwirwa arahari kandi ariho ni muzima byaturebaga n'ibiriya icya mbere gusenga n'inshingano zo gusengera igihugu ku mukristo wese w'ukuri rero njyewe nongeye kubashimira mbahaye ikaze hano ni mu rugo aho mba mbakingurira umuryango burana n'abahaye ikaze rero imana ishimwe cyane mpaye ikaze n'abakurikiye iki kiganiro kuri Baraka TV imana ibahe umugisha ndi umukristo nkunda kristo numva nkomeje mu rugendo rwanjye hagatondo umva twasenga akaba hari indirimbo naririmba 115 wo kuri iki kiganiro nubyumva ukaba wumva indirimbo nayo yagufasha ugendane nanjye ikindi ndi umubyeyi mfite abana bane umugabo wanjye ni Kristo kandi mbona mpagije aratugabura amanywa nijoro support tubona ziduha mu gihe bikwiriye imana rero tugire neza reka twibwirane izina ry'umugisha niko bajya bavuga uvuze nyine izina ry'umumama ry'umwana wawe andi mazina yanyu yitwa Umugwaneza Nadia Esther Nadia nari umusilamu dumuzari wa dini wa isilamu abayisilamu bari mu gisiba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakati kandi nanababwira ngo Yesu ashimwe cyane ni umwami n'umukiza Muhammadi ntakajya ajya mu rusengero ariko Yesu ajya yinjira mu musigiti abakiri muri iyo nzira bakumva hari ijwi ry'Imana bumva mwere kwinangira nimuze Yesu araruhura ndababwiza ukuri kindi nari umunyakatolike ndi umuhereza izaza kwa padiri ku kiliziya mu mwaka wa 2099 1999 ntabwo rero ndashimira Imana yanzanye kanzana mu buntu bwayo iwacu n'abanyagaturika mu rwego rwo hejuru n'abasilamu nyabo basarira keshanu ku munsi babyubahirije rero nshimira Imana yantaruye aho hose ikanzana mu buntu bwayo niyo mpamvu ayo mazina yo narikuye aho ngaho Nadia kirindi naribatijwa aho ngaho Imana yarakoze rero yangiriye ubuntu maze kubona Yesu ko ari umwami n'umukiza narabatijwe mu idini rya Anglikani hari akwarutesirant twaniremera mu giporoso njya mu masi menshi ndibira Yesu rero yankuye urumva aho hose afite gahunda nari umunyagatolike nkajya ngenda nyine tugiye kuri altari najya kubarara nkumva ijwi rimbwira ngo aho ni ukubarara ibigirwamana najya aho bicuza ibyaha ngo ni ukubarara ibigirwamana nareba gutya nkareba hirya nkabura umuntu umbwira nsohoka mu idini gutyo nta wanyirukanyemo rero maze gusobanukirwa Imana ivuga Imana ikora nge turabisubiramo mu kanya ndasa kubabwira neza uko bimeze Imana rero ivuga niyo nakurikiye Imana ikora niyo nakurikiye Imana itugirire neza Imana ibane natwe reka dusenge Imana Uwiteka Mana turagushimye turaguhimbaje
Uri Imana ikomeye, uri Imana nyamana, uri Imana yihagije, uri Imana se umwami wacu Yesu Kristo, habwa icyubahiro umwana w'intama w'Imana. Tuguhaye icyubahiro kuko uri umukozi w'umuhanga. Warinze nyiringabo Imana, umwana wawe umugesa ha, natwe turinda n'amahoro turagushimye. Dufite impamvu zo kugushima, dufite impamvu zo gushimira ugejeje ukora Kristo. Unyemerere Kristo umwana w'intama w'Imana, utugirire neza gukora kwawe kube kuri twebwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nyemerera Uwiteka Mana nyiribihe ubane natwe, ubwiza bwawe busage, ubuntu bwawe buganze mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Turi hano mwa mu buryo bwo kuvuga ibyo wavuganye nanjye. Kristo nyemerere, icyubahiro cyanjye kibure haboneke cyawe, imbaraga zanjye zibure haboneke imbaraga zawe mu izina rya Yesu Kristo. Ibitavuga Imana turabiheje muri iki kiganiro, ibitavuga Imana tubitesheje agaciro. Fire mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Urakoze, urakarama rero kubikoze, ni mu izina ryawe ryera. Amen. Imana ishimwe cyane. Ndabashuje abakunzi ba Baraka TV cyangwa se n'abantu bakunze ibiganiro ntanga. Hari ababa batambonye bwa mbere, bakaba basanzwe bambona mu buryo bwa kamera, mu buryo bw'amashusho no kumva ibyo Imana ivuga, cyangwa se n'umwe mu gihugu nkunda kuza n'umwe n'Imana. Si uko nabura ijambo navuga, si uko nabura ibintu byinshi navuga, ariko kuko Imana ivugana nanjye umunsi ku wundi, isaha ku yindi, umunota ku wundi. Imana ni umubyeyi wanjye, tuganira buri kanya. Rero si uko nabura icyo mvuga, ahubwo ntabwo napfa kuvuga Imana itambwiye ngo haguruka uvuge. Ndashimira Imana yongeye kubone kumbona, ikambona ko ndi umumari kantuma. Imana ihabwe icyubahiro. Ndabasuhuje abo kuri Baraka TV. Amahoro y'Imana be muri mwebwe, abari mu gihugu hano mu Rwanda, abari hanze y'igihugu. Imana ibagirire neza, abari muri Aziya, abari muri Amerika, abari mu mugabane wose wa Afurika wose, na muri Amerika. Amahoro y'Imana be muri mwe, cyane cyane kuba Kristo. Imana ibahe umugisha. Yesu yarabwiye ngo tugirire neza bose, niko ijambo ryambwiye mu Bagalatiya 6:14-7. Haravuga ku murongo wa 9 n'uwa 10, haravuga ngo mugirire neza bose, ariko cyane cyane abo mu nzu y'abizera. Abizera Yesu ashimwe cyane. Amahoro y'Imana be muri mwebwe, ukubako kwiza kw'Imana kube muri mwebwe. Imana ibagirire neza. Reka turirimbane uyu muririmbyi w'15 aranezeza, nawe akunezeze. Imana itugirire neza. Nabonye umukunzi mwiza, yarankunze namuzimye, yafatishije umugozi ari rwa rukunda rwe, izo zaneye ubimbata yirwose genduwe na wenu wanje kugeza iteka ryose, genduwe na wenu wanje kugeza iteka ryose. Nabonye umukunzi mwiza, kera yarapfiriye, yarankunze mu bugingo, nawe yaranyihaye. Nta n'ibintu mfite byose, ntago nyibigurira, ibyo ntunze nanjye ubwanjye, nibyo Umucunguzi. Ibyo ntunze nanjye ubwanjye, nibyo Umucunguzi. Nabonye umukunzi mwiza, byose arabishobora, ajya andinda akaga kose mu nzira ijya mu ijuru. Umuhanga masiteka biza
akaga kose muziri jamye shoro kumuhanga masiteka izanyeze negenye shiruko banshirute yumanza tabaruka shiruko banshirute yumanza atabaruka imani ihabwe cyubahiro uyu mukunzi mwiza ni Yesu Kristo nakundanye n'abantu baramararukwa baramparara baramararukwa haleluya Yesu ajya kugumana aho abantu baguhararutswe Yesu ajya gukunda utari wo gukundika ndashimira Imana yankunze ntarakundika haleluya uyu mukunzi mwiza ntareba amasura ntareba amoko ntareba uburanga uyu mukunzi mwiza icyo ashaka ni uyu mutima inyama niyo zaba nyinshi nyambwira abantu ngo mfite inyama nyinshi ariko n'ibiro byinshi ariko Yesu ntago ari byo yishimira Yesu akunda umutima Imana abwe cyubahiro haleluya Imana itugirire neza uyu mukunzi mwiza niwe nje kubabwira yavuze ku gitero cya kabiri muri byuzi umwuka wera ariko ngo nabonye umukunzi mwiza uyu mukunzi yarankunze yaramfasha mu rukundo mfasiraba nuko mbivuga ariko uyu mukunzi yaragukunze nanjye arankunda mera Imana icyubahiro yatumye idukunda haleluya nibyo nkunze byose n'ibyanjye nawe ubwanjye nuwa haleluya nuwanjye haleluya Imana ishimwe ageze ku gitera cya gatatu aravuga ngo nabonye umukunzi mwiza ngo byose arabishobora haleluya ajyashobora iby'umugabo adashoboye ajyashobora iby'umugore adashoboye ajyashobora iby'abana badashoboye ajyashobora iby'ababyeyi badashoboye ajyashobora iby'abavandimwe badashoboye ajyashobora iby'imiryango idashoboye uyu mukunzi mwiza tumwikomezeho ni Kristo umwana w'intama w'Imana uyu mukunzi mwiza ni Imana haleluya abankurikiye rata haleluya Imana ihabwe icyubahiro uyu mukunzi mwiza ajya gusanga urwaye ajya gusanga urembye ajya gusanga ushonje ajya gusanga wambaye ubusa uyu mukunzi mwiza ni umukunzi wire more vodestance reboche que de vayas itepo mene forestance mana mirambwira ngo nubisanze abayitege abayishaka ibategeye amaboko le pofolene le postidevo Imana ihabwe icyubahiro uyu mukunzi najya ahinduka ahantu iyo mageze njya amatinda navuga ngo uyu mukunzi agukunda utarakundika burya nubona hari icyo wageze abantu bakagukunda ujye uha agaciro uwo wundi wagukunze utarakundika uha agaciro uwagukunze ukiri umukene uha agaciro uwagukunze wundi w'inkora umva uwo nguwo Yesu ashimwe inshuti zibona mu gukene inshuti zibona mu byago inshuti zibona alete forere bosita nabo ujye uzibona aho rukomeye Yesu ashimwe uyu mukunzi mwiza nahinduka haleluya uyu mukunzi mwiza ntabwo ameze n'abandi bantu ngeze ku gitero cya gatatu aravuga ngo nabonye umukunzi mwiza
Wanabonye umukunzi mwiza yarankunze haleluya uyu mukunzi ajya dukunda haleluya wanabonye umukunzi mwiza niwe mujyanama wanjye ngo ni undengera iteka Imana ihabwe icyubahiro aravuga ngo nabya none nabisaza bizananyanya na Yesu n'abademoni nabya none uyu munsi nihagira umudayimoni wanjye arakugukanga wakire Yesu nk'umwami wakire Yesu nk'umukiza wawe nihagira icyongera kugukanga ndakubwira yuko uri muri Yesu Yesu akaba muri wowe gukoresha iby'ubutwari Imana ihabwe icyubahiro haleluya nongeye kwibuka ngiri kuri uyu muririmbyi kuntu Yesu yansanze mfite imyaka 10 akanyinjiramo igitabo kiruta ivanjiri yo kwa padiri igitabo kinini cyane aranyinjiramo amamagara mu isi na gatatu arangisha arambwira ngo nje kugukoreramo wakanije no kugukoresha mfite imyaka 10 nubwo narindaho muri ayo magini nukubera ubuzima bwa gipfubyi iyo najyaga mu muryango wo kwa papa nabaga umusilamu najya mu muryango wo kwa mama nkaba umunyagaturika Imana ishimwe cyane b'umusilamu nozwa ashahadu njya kwiga amasura haleluya ndashimira Yesu wambonye ako ndi umukono yangize umukunzi we nanjye nkaba umukunzi we arambwira ngo nje kugukoreramo amamagara mu isi na gatatu arambwira ngo nje kugukoresha mbona umugabo wambaye imyenda yera anyinjiramo mbona umuntu ndamubuze amaze kunyinjiramo n'igitabo arambwira ngo nzajya nkukoresha kandi ndagutinyuye mu maso ubwoba nje kugukoresha iby'ubutware nje kugukoresha iby'ubwenge ndashima Yesu wire mose te kotevo destanse na umushimire uyu mukunzi niyanengushya Imana ishimwe haleluya twarezwe n'abantu baradutenguha dukundana n'inshuti ziradutenguha duturana n'abantu turakundana baradutenguha ariko Imana ishimwe ko uyu mukunzi mwiza atajya hinduka Imana tugirire neza Imana itukomeze nashimira Imana rero ndi umuvugira mana ndi umuvugabutumwa umuhamagaro ndashimira Imana yamamagaye nka yemeye nayo ikanyemera ikaba muri njye nanjye nkaba muri yo Imana ihabwa icyubahiro ndashimira Yesu rero wanoranyije akanoranya amagana y'abanyabyaha akankunda akanjira muri njyewe akambwira akaze kunkoreramo kandi aje no kunkoresha iby'ubutware Imana yacu nishimwe cyane Imana yarakoze kungirira icyizere kandi nanjye ndakifite numva ndi umukristo uhereye ku kirenge kurwara kugeza ku musatsi numva nkomeje mu rugendo rwanjye Imana itugirire neza nawe ratukomeze byakubera nawe uri mukomeze nawe wabiretse ngeruze Yesu ateza amaboko ategeye amaboko umushaka wese Imana itugirire neza haleluya haleluya Imana yacu nishimwe nshimye Imana kuko yarankunze muri njye avuga ngo nabonye umukunzi mwiza yarankunze namuzi nabya none nabizaza byazananya nawe numva nanjye nkomeje nza nkunda kuvuga ndakubwira nawe uri kuri kamera ndakubwira nawe uri kureba screen nabya none nabizaza byazananya na Yesu nje ndakomeje mu rugendo rwanjye ngwino nawe ngwino dufatanye ngwino tugendane Yesu aragushaka Yesu agutegeye amaboko Imana ishimwe cyane tugiye kwiga ku ijambo ry'Imana ariko mbere na mbere ube maso wumve icyo umwuka abwira amatorero mbere na mbere ube maso wumve icyo Kristo agushakaho Imana yo mu ijuru kugirire neza naragira ibintu mvuga cyane natumwe ku bantu b'abanyempano ndatumwa ngo ndabwira abahanuzi ndabwira abarondozi ndabwira n'ababyigitirira babeshyera Imana nabyo ndabivuga Imana yarabimbwiye Imana imbwiye ikintu njyewe njya nandika nkandika amatariki nkandika n'igihe yabimbwiriye mba mfite urwandiko rw'igihe Imana yabimbwiriye Imana itugirire neza ndabwira ku bantu b'abahanuzi nindangiza mbabwire n'ijambo Imana yampaye ryo mu Bagalati igice cya gatandatu uhereye karindwi ubwo ibindi byose Imana itugirire neza Imana yantumye ku bahanuzi intuma ku bantu biyitirira izina ryayo ndetse nabikoreramo ariko bakabibyaza umusaruro bakurikije amarari yabo Imana yarambwiye ngo mbese ye yaranyeretse inyereka abantu ndanabazi nshatse nanabavuga
ndabazi ariko si ngombwa umwuka turima duha ubwenge imana irambwira ngo nimbabwire ngo ni guki mugurisha impano bahanuzu wowe wumva uteza amatwi ugurisha impano zima ndabivuga nshize amanga ndabivuga kuko Uwiteka yabimbwiye mbese impano z'imana kari ubuntu rukakareka tubwira none muzisese ku buntu none kuki mugurisha impano z'imana mwarangiza mukirirwa musenga ngo mana ngo uzangirire neza ngo nsengera abandi ngo ariko ukabajyana se ngo kongere ntabujye untabara imana yarambwiye ngo nkubwire wa muhanuzi we imana yarambwiye ngo nkubwire wa murondozi we imana yarambwiye ngo nkubwire wa muvuga butumwa bigize umwuga ukaba ari byurisha ugurisha iby'imana yaraguhaye gukiza abantu bayo yaraguhaye imbaraga za yaraguhaye amagambo kugira ngo uyikorere warangize ukikorera uyu munsi irambwira ngo hari abantu baba uyu munsi bacyambaye umwambaro ariko nta karita y'akazi bafite hari abantu bacyambaye umwambaro uwo nk'abantu umwe ni mwihangane abakomerekejwe n'abantu nk'aba ngaba ni mwihangane hari abantu bacyambaye umwambaro w'akazi ariko nta karita y'akazi bafite Uwiteka arambwiye ngo nimbabwire ngo mwirirwa mumubwira ngo nago yabagiriye neza yaguhaye imana ngo zigurishe mama yaguhaye imana zigurishe musaza wanjye yaguhaye imana ngo zigurishe papa yaguhaye imana ngo zigurishe murumuna wanjye Uwiteka yakuntumye harambwira ngo nimubwire ngo ibihembo washakaga nibyo ngibyo warihembye igihemba guteganyirije ndetse agufitiye nutagarukira aho ugeze ni umuriro wakumuriro n'amazuku rero garukira aho ngaho nkiri guvuga ngo imana ngo nage kugira neza nage guhemba ubundi se ko wihembye urarwana n'iki garukira aho ugeze Yesu agutegeye amaboko mwene data jyewe nsoje ubutumwa intumwa niyicwa nuko Uwiteka yantumye ngo nize babwire mbaburire ubu butumwa mumaranye igihe ubutumwa nubwo mu kwezi kwa gatandatu k'umwaka ushize wa 2022 ndumva hari nige nigeze kubukomeza Imana irambwira ngo hoya ntago wabivuze nk'uko bikwiriye njyewe ndabivuze Uwiteka Imana ahabwe icyubahiro njye nababwiye ngo ndi groupe njyewe ndi ngira groupe twibiharamagara guharamagara rero nta bindi nta bwigomeke naki ni uguharamagara kubwo kuronka Kristo ni ukuvuga ngo ibyo abandi batinye kuvuga nibyo banze kuvuga Kristo yambwiye ngo bivuge akongera agasubiramo bivuge nge ndabivuga Yesu ashimwe haleluya naje kubwiza abantu ukuri ukuri kuri mu ijambo ry'Imana ukuri kw'Imana yatumye kuba yantumyeho ni ukuri abantu muri kugurisha impano zayo ni mugarukiraho murekere abantu umuntu araguhungiraho arwaje araguhungiraho ababaye ngo urampangaye uramuhangaye imana yarakugurishije wirisese imana yarakugurishije ni kubiteka abaza imana yarakugurishije kugira ngo ugurishe impano zayo impano z'imana ni ubuntu Ijambo ryarambwiye ngo mu minsi ya nyuma hazaza amadini y'inzaduka hazaduka abantuzi b'ibinyoma hazaza biki none kugurishije Imana bazagutandukanya n'uw'ibinyoma gute Yesu kwe yavuze ngo muzabamenyera ku mbuto zabo ba Petero niko bamubajije ngo none se abawe nyakuri tuzababwirwa ni cyavuze ngo muzabamenyera ku mbuto zabo arakugana urwaje uratoranya abakene ni wabatsengera urareba bakuha akindamu kandi indamu zizarangira nshuti yanjye mwene data reka twere gucumuzwa n'ibitagira umumaro komeza urugendo wendereye imbere hari ibyiza uwamamagaye akamu muri nawe sinzamuva inyuma atangarane ariwe uwamamagaye akamu muri nawe sinzamuva inyuma atangarane uwamamagaye inyuma atangororeye waretse kumuva inyuma atarakugororera waretse kumuva inyuma atarakugororera Yesu ashimwe waretse kuva inyuma iwa guhamagaye atarakugororera kwigororera ukabireka ukareka akakugororera kari byo byiza Yesu ashimwe wireto peso te kone vodestas mudayimana bakutanyurwa imana imukuye mu mutima peso te kone vodestas yaguteze ikiganiro wumva koko tumva umuntu ijwi rivuze ngo koko ibi bintu nibyo ngo nishaka mbireke ndumva uvuga ngo koko ibi bintu nibyo nishaka mbireke ngese ubu nimbonye ibintu nkabura ubugingo byamarira iki bireke ntumva inyuma y'uwaguhamagaye ahubwo wowe muguma imbere imana itugirire neza
Yesu ashimwe ukubako kw'Imana kukomeze kukubeho kandi ufashe umwanzuro mwiza Imana iguhe umugisha urakoze cyane Imana itugirire neza hanyuma ndabwira ababajwe n'ibyo bihe abakomerekeye muri ibyo bihe ye ukagenda urwaje ukagenda urwaye ati umuntu w'Imana narinje kugira ngo we use narinje kugira ngo usengere ndarwaye ati mama faranga cyangwa se ibinibi Uwiteka Imana arambwiye ngo akomoye ingoma n'ubumuri Imana ije kukuburanira Imana ije kukurwanirira Yesu ashimwe cyane Imana ije kukurwanirira Imana ije kukuburanira wihangane harimo abantu benshi mwaguye mugushwa n'ibihe mugushwa n'abantu mugushwa n'abamwari mwizeye Imana irambwiye ngo mukure amaso ku bantu muyihanga amaso nimusenga mujye munye gusenga muyikurikiye mwera gukurikira abantu ah Imana ibagirire neza murakoze aha nuko Imana yari yampumye nacyo ngabanyije nacyo nongereye ukubako ku Imana kubabeho Imana yomuye imitima yari yararwaye kubera ibyo bikomere Imana iratabaye kandi tanzi humure ni muhumure hari byiringiro hari ibihumbi birindwi bitarapfukamira bayari ni mukomere abiyitirira izina ry'Uwiteka mutavuga ibiri byo ibyo ngibyo namwe ngo mwisubireho ukubako ku ijisho ry'Imana rirare jisho ry'Imana rirare Na na toya wabyengeka jisho ry'Imana rirarara na na toya wabyengeka jisho ry'Imana rirarara na na toya wabyengeka jisho ry'Imana rirarura na na toya wabyengeka Imana ibagirire neza reka turebe ijambo ry'Imana Abagalatiya ibice bitandatu ni kubiteka yabantumyeho muze kumva navuganye n'aba bantu bagurisha impano z'Imana Aleluya Imana ishimwe twumve icyo Imana yabavuzeho Abagalatiya ni ibice bitandatu ukubako kw'Imana kubabeho Imana yacu ntago yishimira ko umuntu yagwa cyangwa se akarimbuka ahubwo ikitumye ibi bivuze ibigira ngo mwihane muzahabwa ubugingo buhoraho Imana ibagirire neza Abagalatiya ni ibice byabo bitandatu turahera ku murongo wabo wa karindwi aravuga ngo Nimuyobe nimuyobe Imana nimuyobe Imana ntinegurizwa izuru kuko ibyo umuntu abibari byo azasarura haleluya ijambo rinatubwiye ngo nimuyobe inzira Imana ntinegurizwa izuru ibyo umuntu abiba nibyo azasarura ibyo bakubibyo nibyo bazasarura ibyo babiba nibyo basarura haleluya nuyobe inzira Imana ntabwo Imana yizigurishije Imana yazitangiye ubuntu Imana ikiriza ubuntu Imana ntagahati ishyiraho hoya nuyobe inzira Imana ntinegurizwa izuru Imana itugirire neza reka turebe ku murongo wa munani twumve icyo Imana ivugana na Imana iri kuvuga ngo umurongo wa munani ubibira mu mubiri we muri uwo mubiri azasaruramo kubora ariko ubibira mu mwuka muri uwo mwuka azasaruramo ubugingo buhoraho amena haleluya Imana itugirire neza ye ubibira mu mubiri muri uwo mubiri wazasaruramo kubora haleluya Yewe wahanuraga ukarisha indamu yewe waturishaga amahindamu yewe wavugaga ibidakwiriye umva uko Uwiteka avuganye na umva nawe wabitekerezaga umva nawe wabiteguraga umva uko Uwiteka avuganye na nawe wa muntu uri mu businzi nawe uri mu busambanyi nawe uri mu bushura nawe uri mu byangwa n'amaso Uwiteka nawe ukiri kuyoburaguza nawe ukiri kuragura ubeshya beshya wari umukozi w'Imana Bibiliya iravuze ubibira mu mubiri muri uwo mubiri we azasaruramo kubora ngo ari kubibira mu mwuka muri uwo mwuka azasaruramo ubugingo buhoraho haleluya Imana itugirire neza Yesu ashimwe cyane Imana ishimwe ubibira mu mubiri we tekereza mu mubiri wabibyemo iki ese ni mu mwuka ubibira ni mu bugingo ni mu mwuka ubibira tekereza aho biba uyu munsi wimuke Kristo aragushaka Kristo agutegeye amaboko Kristo aragushaka Imana ihabwe icyubahiro haleluya
Amina, haleluya, ukuboko kw'Imana kubabeho, mubyayi wanje, murumuna wanje, musaza wanje, mukuru wanje, mwene data uri mu rugendo, yewe yewe, uri kubibira hehe, umwuka nikabaza, Imana y'umwijuru nikikubaza, uri kubibira hehe, mu 2022 wabibiye he? 2022 wabibiye he? 2023 uri kubibira he? Mu kwa mbere wabibiye he? Mu kwa kabiri wabibiye he? Mu kwa gatatu wabibiye he? Muri uku kwa kane uri kubibira he? Uyu munsi uri kubibira hehe? Yesu ashimwe cyane. Ha! Umva! Uri kubibira he? Uwiteka ni kari kukubaza. Imana ihabwe icyubahiro. Nundebe njye uri kuvuga. Uyu munsi utinye uri kuvugira muri njye. Haleluya! Arakubaza ngo uri kubibira hehe? Muririmbyi we, muvuge mutumwa, muhanuzi murandozi, yawe aguye ukabivamo, ese wowe uhagaze uri kubibira hehe? Uwiteka ni kakubaza, uri kubibira hehe? Subiza aho uri kubibira. Haleluya! Uri kubibira hehe? Ni kuwiteka Imana baza. Yee, icyo ni ikibazo kikureba. Ariko umva ukuntu yongera akavuga ngo ubibira mu mwuka, muri uwo mwuka azasaruramo ubugingo buhoraho, yabugurisha impano. Arakubaza ngo uri kubibira hehe? Ahantu uri kubibira mu mubiri ukaba uzasarura kubora. Ye sotelebo farala sitikotevo bonye umubarogo mwinshi, bonye amarira menshi, yavuga ngo iyo mbimenye nkakorera Imana neza, ngo iyo mbimenye sinishinga iby'isi. Hala pasikelebo sete. Imana yo mu ijuru ikugirire neza, Imana yo mu ijuru ikugirire neza. We waba wumvira ijambo, ndumva umuborogo mwinshi, ndumva ndabona urwobo rwasamye, ndumva umuborogo mwinshi. Abantu bose bamanutsemo amakoti, ab'imishanana, ab'imikenyero baramanutse, abahare bostasi deva. Ndumva umuborogo mwinshi ngo iyo mbimenya. Imana irambwira ngo iryo si ijambo, nimwihane kuko yaje kubaburira. Mukiri kureba, mukiri kumva, mu rwo rwobo hasamye cyane. Abantu b'ubuteka bari kumanukanamo n'ibyubahiro byabo. Ye uri mu biro uri ku kazi, wibuka Imana we yagukuye, uri kubibira hehe? Ye uri kwitotomba ngo uri umushomeri, wibuka umwuka uhumeka ko nta bushobozi wabona bwo kuwishyura, ngo ni uko umurwayi umwe yari arwaye ngo bamushyiraho isaha imwe ku mwuka, ngo arebye abona arishyura 150,000. Ibyo nta muntu utarabibonye, ngo ni uko arangije. Nanjye ndabivuga, narabibonye, ndi umugabo wo kubihamya. Ngo ni uko arangije aravuga ngo mbese arebye muganga dogiteri ararira, aba ntago yababajwe nuko 150,000 atabifite, ahubwo yararebye afite 75,000. Aravuga ati imyaka yose mbese nkubye n'umwuka ntaba narishyuye angahe? Tekereza nawe, wongere usubizwemo ibyiringiro. Mubyeyi wavuyemo by'Imana, mugabo wabivuyemo, ukaba uyu munsi hari aho uri kubibira, nawe urimo uri kubiba, aho kugira ubire mu mwuka ukabibira mu mubiri. Vayo. Yesu aragushaka. Haleluya. Imana tugirire neza. Nuko hakomeza hatubwira ku murongo wa 9, tugiye kumva uburyo tugomba kubiba. Imana tugire neza. Ku murongo wa 9 aravuga ngo twe gucogora gukora neza, kuko igihe niki igihe gisarura, ngo twe gucogorera gukora neza, kuko igihe nigisohora tuzasarura. Nigiye nikigera tuzasarura nitutagwisari. Imana itugirire neza. Haleluya. Twe gucogorera gukora neza, bavandimwe nshuti zanjye, ngigiye nikigera nitutagwisari tuzasarura. Ndizera ko utari gushaka kugwisari noneho. Ndizera neza yuko uhagaze wemye, ndizera yuko wisuzumye, ndizera ko wikiranuye n'Imana yawe aho aruri, nizera ko waturiye mu mutima, nizera ko wabwiye Imana aho wariganyijwe, aho wariganije, nizera aho umwanzi yakuriganyije hose ko wikiranuye n'Imana, ukaba utangiye urugendo rushya rwo kubibira mu mwuka. Imana yacu nitugirire neza. Haleluya. Ukuboko kw'Imana gukomeze kubabeho, ukuboko kwiza kw'Imana kube muri mwe. Nanjye ndabashimiye kuko ari umwanzuro, ndi kumva hari abantu bafashe umwanzuro mwiza. Imana ibagirire neza. Ngo nuko nitutagwisari tuzasarura. Haleluya. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane yuko nitutagwisari tuzasarura. Ndabishimira Imana.
Imana. Hallelujah. Numva nkomeje. Hallelujah. Ubushize hari byashatse kugwisha isari. Ubushize hari byashatse kugucogoza. Ariko Imana ishimwe ko nibyo ari byaragucogoje biteye umugongo. Ko nibyo ubushize ubiteye umugongo ukabugiye kubibira mu mwuka kugira ngo nawe mu basaruro uzasarure. Imana yacu nihabwe icyo. Le tope vodestando. Le mosi si kota la basha le vodestanse. Imana mirambwira ngo urebye video ukabufasha umwanzuro. Imana iragushyigikiye. Imana iragushyigikiye. Iyi video witeka Imana arambwira ngo nuyibona uyihereze n'abandi nabo babohoke. Uyihereze abandi araguha umugisha. Uyihereze abandi aragukubira. Uyihereze abandi arakwaguye. Uyihereze abandi kuko arakubohoye. Witeka arambwira ngo dore amanukiye pevo desande bondesti deva ratote kore vo destande ramanukiye kubohora arabawayasi kone vode stanza bari baboshye. Mani kugirire neza. Urakoze kuko uyumvishije. Ante vode stanza le bone faya le musi de faya ngimana na irakure vode sta irakurengeye kandi kwambitsa imbaraga. Mani kugirire neza. Aleluya. Urakoze Yesu. Urakoze. Murongo wacu muravuga ngo nuko rero tugirire neza bose. Ngo tugirire bose neza uko tubonye uburyo ariko cyane cyane abo mu nzu y'abezera. Imana itugirire neza. Haleluya. Ijambo ryatubwiye ngo tugirire neza bose. Umurongo wa cumi ahubwo ngo tugirire neza bose ngo ariko cyane cyane abo mu nzu y'abizera. Ariko ngo igihe cyose tubonye uburyo Imana itugirire neza, Imana ikwambika imbaraga, Imana igukomeze, ukuboko kw'Imana kukubeho ngo tugirire neza bose. Yewe mubyeyi, ko wabonye akazi wagaburiye bangahe? Musore, wowe ujya wibuka gufasha abababaye? Ese ujya wibuka gusura abarwayi kwa muganga? Ese ujya wibuka kureba impfubyi n'abapfakazi? Ese ujya wibuka kureba abamerewe nabi? Mabandi mwabanaga, mabandi mu cyiciro mwabanaga. Ariko Imana igize gukigusimbutsa intera, iguha umwanya mwiza. Urabibuka ko bashonje? Subiza amaso inyuma wongere urebe, ugirire neza abo mu nzu y'abizera, ngo mugirire neza bose uko mubonye uburyo, ngo ariko cyane cyane abo mu nzu y'abizera. Urabibuka. Haleluya. Yesu ashimwe. Urabibuka mu nzu y'abizera, urabizi neza kwa Yesu ashimwe. Harimo abantu bategereje ineza y'Imana. Yesu ntabwo tuzamubona avuye mu ijuru agenda n'amaguru. Ntabwo tuzabona Imana igenda n'amaguru. Nzayibona muri wowe, uzayibona muri njyewe. Hari abantu bategereje ihumure. Haleluya. Imana yaguha akazi ngo wibuke abamerewe nabi. Imana yaguhaye amazu nawe baracumbikaga, ariko uhageze ntiwibuka bari mu icumbi. Uyu munsi Kristo araguhuguye ngo ugirire neza bose. Haleluya. Uko ubonye uburyo, uburyo wabonye n'ubupfusha ubusa. Ese iyo modoka ufite iri mu nyungu cy'Imana? Ayo mazu ufite nta mucumbitsi wacumbikiramo na kamwe? Iyo mazu iri mu nyungu cy'Imana? Imana itugirire neza. Ese kankubaze, iyo myenda wujuje garderobe iri mu nyungu cy'Imana? Izo nkweto wujuje agatajeri ziri mu nyungu cy'Imana? Uyu munsi reba ibyo ufite, urebe nimba bitari mu nyungu y'Imana. Haleluya. Uyu munsi utangire ubijyane mu nyungu z'Imana kugira ngo nawe wandikishe ere poste de vodestance. Abantu bajya babasha kubaka ne posti karabaye ashika amateka, ariko ntabwo bibuka kubaka umurimo w'Imana. Uyu munsi reba, ese izo bitenge byinshi ufite n'amakanzu biri mu nyungu z'Imana? Warebyemo ugaku wakuyemo hakagira ibijya mu nyungu z'Imana. Yesu ashimwe. Ukagirira neza neza mwene so ko wabonye uburyo warebye. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ubwo bucuruzi wicaye muri kuranguza, mama, wibuka amarira Imana yagukuye uca inshuro? Yewe wa mugabo nawe unyitambitse imbere, dore Uwiteka arambwira ngo wibuka aho yagukuye uca inshuro. Urwaye imyate utame ha la pasi kotere vogot utamenya yuko Imana yaguhindure satere bosheze kotere remosi deva utamenya ko ngo Imana ante kuta araba wazo devo destanse reboshe ayini revo
protestanțe, navuga ngo nicyo gituma remosi karabashika reto de veance mbayindura amateka mukibagirwaho nabakuye lanto bevo lezeze devo lanto teke remosi devo wavuga ande sekiye ukandirira ukambwira ngo ninkugirira neza reposi devo izahora imbere yanjye kandi remosi devo de stance uzibuka bashonje none ukaba waribagiwaho nagukuye rame waya sisi kwa treve kere la mezo de vos sande bonesti de wa ene sande ya navuga ngo nduwiteka imana garukira ubugeze ende bodestance ejo de vance kucyuhiga imihigo utahigura nukubera iki la meso de va nakubwira ngo mbese nikoreyemo nakoramo bikeya ne bodestance ndakubaza unsubize we rianto che rate po rientote reto jezi tarabawa ndakubaza ene vodestance yawe nakijije ene vodestance gukondesha ukibagirwaho na ngukuye aya ziziboneta yawe nakuye kurya rimwe ku munsi ndetse gatatu mu cyumweru mene forestance ejezi ko trevekire mbese kukibagirwaho na gukuye mwana wanjye kukibagirwa ene vodestance aya ziziboneta yanakuye ngo nuce bugufi icubahiro ne cyanjye ene vodestance Anche se foco treveke santo eme urakoze Yesu urakoze mwami haleluya mana ishimwe haleluya imana ihabwe icubahiro yo ndagushimye mukunzi kujyucebura kujyure vodestance remesi de vaya urakoze mana ko harabari bayaranwe n'ibyisi bari bibagiwaho babakuye ukaba wongeye kubibutsa ukaba wongeye kubaganiriza ukaba wongeye kurevaya guhembura imitima yabo bari abatuza ariko ari abakene mu mutima ndetse ari abakubabarirwa uhabwa icyubahiro ko wongeye kubakebura Imana ishimwe urakoze Yesu amen ubwo nuko nyine byari bije nuko tubaho mu buryo bw'umwuka iyo hari ikije cyihuta urakivuga kugira ngo utagisimbuka ukakibagirwa twari turi kuvuga kugirira neza abantu ibyo ufite se biri mu nyungu z'Imana izo n'Imana yaguhaye ziri mu nyungu z'Imana ese ujya wibuka ababuze amata wibuka abarwayi ese wibuka rata baza gusaba umuti w'amavuta y'inka ujya ubibuka ye izo nka ziri mu nyungu cy'Imana izo hene ziri mu nyungu cy'Imana akazi ufite kari mu nyungu cy'Imana wibuka aho yagukuye we kugwa Imana ikugirire neza haleluya Imana yacu ni ishimwe wibuka aho yagukuye nshuti yanjye murongo dusorejeho wacu umuvuze ngo tugirire neza bose uko tubonye uburyo Imana itugirire neza kebuka mu byo ufite yaba hasi yaba hejuru yaba hepfo yaba haruguru urebe ko ibyo ufite biri mu nyungu z'Imana nusanga bitari mu nyungu z'Imana bantu tujya dushinganisha ibyacu muri soransi tukishinganisha wongera ushyire no muri soransi y'ijuru wishinganishe ibyawe bujye mu nyungu y'Imana Imana ikugirire neza ukubako kw'Imana kukubeho muvandimwe mwene data unkurikiye yaba uri Canada yaba uri Australia yaba uri muri Amerika yaba ahantu hose uri ku mugabane w'Uburayi ugabane wa Amerika mugabane wa Afurika Imana ishimwe shuje n'inshuti zanjye ziri hanze ndabashuje amahoro y'Imana bane namwe mbifurije ishya n'ihirwe mu rugendo rwa Kristo ndababwira ngo mukomeze urugendo mwatangiye mwahisemo neza nyagasani muri kumwe haleluya Imana ishimwe mwe cyane tuje kuganira tuganiriye kuri iryo jambo numva buri umwe wese hari icyo yakuyemo abanyarwanda bajya baca umugani ngo habwirwa benshi bakumva bene yo ndumva nyir'ibyo yabyumvishije Imana itugirire neza ukuboko kw'Imana kubabeho mbifurije umugisha mbifurije imbaraga muri Kristo ibibazo Pawulo yaravuze ngo nta kizabuza ibisitaza kuza ariko ababizana nibo bazabona ishyano Imana rero itugirire neza ntimwitwaze ibigeragezo ntimwitwaze uburwayi
mwitwaza babambuye nimwitwaza babarwanyije intambara n'izizabura kuza ibisitaza n'ibizabura kuza ariko ababizana nibo bazabonesha no Imana ibagirire neza ndazi neza yuko nitudasimva tuzasarura ndabizi neza twebwe tubibire mu mwuka gusa tuzasarura mu bugingo buhoraho Imana ibagirire neza ngiye gusenga iki kiganiro kibaye kigufashije kibaye kikunejeje kibaye hari umwanzuro ufite kibaye hari umwanzuro ufashe kibaye hari imbaraga kikongere kibaye hari aho kigukwiye kikakugeza kibaye hari imbaraga nshya muri wowe wumva hari imbaraga nshya ufashe hanyuma ukabushaka ko dusenga nima ukabushaka imbaraga zindi wumva ubishaka cyangwa se ndakuha nimero njyewe mba mu karere ka Kayonza rwose nuranye noneho na karere Imana itugirire neza handi muririmbyi waravuze ngo handi mwari munzi narahemutse Imana ibagirire neza nabaga nyamirama ubu naje Kayonza mu mugambi w'Imana si uwanjye ku mugambi wanjye sinari kuva nyamirama ariko naje ku mugambi w'Imana Imana itugirire neza ntuye hafi ya karere neza tugabanywa n'umuhandi nzimwe nzabyiri ukagera aho ndi aho ncumbitse Imana itugirire neza rero Imana ibagirire neza 0782 0782 76 79 52 Imana ibagirire neza nuko nizongizo hani naze nizongizo izo nizo nkoresha mu buryo bw'ijambo ry'Imana izo nkoresha kuri WhatsApp nizo nkoresha mu bintu by'ijambo ry'Imana izo nimero nizo nkoresha Imana ibagirire neza ariko ndi kuvuga izo nimero numvishije umuntu urwaye kanseri Imana imbwiye ngo irakijije numvishije umuntu warubashywe indi Imana ibohoye numvishije umuntu umaranye inda igiye kirekire roteshe pote votese Remene vos distance. Imana irambwiye ngo irakuzinguye mama. Imana irambwiye ngo irakuzinguye. Imana irambwiye ngo irakuzinguye bikoreye kwibahisha. Le pauvre les côté. Le mange ze honte vos go distance. Imana iratabaye. Ndakubwira wowe ufite enpaya ikibazo cy'uburwayi. Ore vos distance wumva umuriro mu mutwe ndetse umuriro ukagutwika mu gitwariro. Imana irambwiye ngo iragutabaye. Imana irambwiye ngo irakudevaya sote and vos. Imana igukuye izo mbaraga gambiza de sugarisho buzima peso te vo destance le posikata imani kuye izo mbaraga mbiza arize on te vo zari ziri ku descendre beva zari ziri kugutwika kuko warugeze en forestance hakomeye imani irambiye ngo nukurira kurengeye kuko reviance ndabona intersecota imani gukuyeho kugeraho izo mbaraga zari zitumye buru bwenge ukajya wikubita hasi imana yo mwishurira gukishishira gutabaye le mosika mabasite for god Imana mirambwira ene faya ku bantu barwaye ene vode stance amaso yabyimbye kugeza aho baburiye umuti ndetse mone faya abaganga ene taya mi barakubwira ngo uburwayi bwawe tuzakohereza hanze ene pore faya mani irambwiye ngo itanza amikoro izagendana nawe kandi bikoreye kwibahisha lefie ene bone stance lemoshi de va ndabwira abarwayi mu nda ene sika mwizera Imana ukire bivideo ufateho na akaboko kawe Imana iri kumbwira ngo nevaya hari imbaraga ije kukubohora hari imbaraga ikubohoye rata pasika fire muriro w'Imana sote koleboshe nebo sika murekure daimoni murekure daimoni mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti paga gucana w'umuriro w'Imana muriro w'Imana mu izina rya Yesu Kristo ndagutwika soka muri iyi nda ndagutwika soka muri iyi nda mu izina rya Yesu we wafashe urubavu soka mu izina rya Yesu we wafashe mu rura runini soka mu izina rya Yesu ndagutera bomba yitwa isengesho ndakurashisha isengesho mu izina rya Yesu Kristo ndavuga ngo murekure daimoni ndavuga ngo muveho mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti Amen. Imana irakubohoye, nabonaga ikiganza cy'Imana kigukoraho, nabonaga ikiganza cy'Imana kigukiza, nabonaga ikiganza cy'Imana kiba kuri wowe, nawe wari urwaye igifu, nabonaga imbaraga z'Imana zimanuka, mbona uburwayi bwinshi, nabonye mu rw'amara, nabonye bw'urura runini, nabonye uburwayi bujyanye no mu bihaha, mbona uburwayi bujyanye n'impyiko, Imana irambwira ngo muri icyo gice uhere mu gituza ndahakijije, wewe wari urwaye uko, wowe umeze uko, uko nguko, hari ikiganza cy'Imana kiri kugukiza
kugukiza hari imbaraga z'Imana ziri kugukiza none ahangaha ni wakira ubuzima Imana ikugirire neza na le possède vota ya zenemone vodestance ndabwira abantu bari ku bitaro bafite nababo bari ku bitaro Imana ambonye Imana ihagurutse ndembe nyinshi mbonye hari umwuka w'Imana mbonye hari marayika w'Imana amanukiye ene vodestance amanukiye gukiza abarwa mbona ane vodestance mbona hagurukije abarwa irambwiye ngo dosiye yari yanditse nabo witeka yihinduye neza numva umuririmbyi akaririmba gahanika marayika w'Imana dosiye yawe yari yanditse nabi Yesu ibonye ahinduye neza dosiye yawe yari yanditse nabi Yesu ibonye ahinduye neza yewe nawe ubazwe gatatu uri kwa muganga Imana iragukijije Imana yo mu ijuru bagirire neza hari ukuboko kw'Imana Imana imanukiye kubakiza nimuhumure nabonaga ikiganza cy'Imana kibakiza nabonaga ukuboko kw'Imana kubakoraho abandi mbona bahaguruka abandi mbona bahaguruka bikorera ibyabo bagenda Imana ikugirire neza wowe ubyizeye wowe wizeye Yesu kagukijije wizeye Imana kagukijije Imana itugirire neza ah Yesu ashimwe cyane ah nabo onye ukubako kw'Imana guhagaze kubana batoya kubakoraho mu mutwe numva ngabana batoya bahekwa Imana irabarinze ndavugirwa ngo Imana irabarinze nawe ufite inda ukabutwite ukumve n'umunda hakurya uwiteka Imana arambwiye ngasenya umwuka wo gukura asenya umwuka wo gukuramo inda la passe côté retoche ce côté Imana irambwira ngo irabikoze irakurengeye mene vodestance Imana iragutabaye jezi kotaya bifogo diremosika akira uruhinja mu izina rya Yesu akira uruhinja Imana irambwira ngo akira uruhinja ruzima akira konsa akira gukikira nevo destance amen mene foresta ya god shala pasikoti ene poservo god sando vedestance indwara uyu mwana ndeba uyu mwana ndeba urwara indwara yo guhera ageze ku ishuri uyu mwana ndeba urwara n'indwara yo guhuma ageze ku ishuri kizame ntagikore Imana mirambwira ngo wa mwana wiragukijije mama igukirije umwana papa Imana igukirije umwana remosi de vodestance rekotreve kire santo Imana ibikoreye kwibahisha umva uko witeka avuganye na witeka arambwiye ngo akubohore urubyaro kuko urubyaro n'umugisha remostika laba shine fire katekache na Yesu fata ku mutwe wawe wa urwaye ndwara wa uyirwaza mene forestika rabasa umfu muriro w'Imana daimon nta butware ufite kubana w'Imana pa sote nemo muriro w'Imana fire katekache na Yesu mu izina rya Yesu Kristo w'Inazareti muriro w'Imana muriro w'Imana mana urakoze remos Mana we urakoze kubabohoye izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro shimwa ko ene forestance are pova ya sika umwana agiye kwiga kandi urakoze kubahambuye uri kumbwira ngo sumwe si babiri shimwa ko utabaye aba bantu barwaraga indwara izina ryawe nirihabwa icyubahiro umunsi n'umwijuru amen Imana y'amahoro rero ibane namwe Imana irakoze kubw'ibyo ndashimira Imana Imana ibahe umugisha Ah, twongeye ndikumva Imana imbwira abantu bari bafite inyubako zaheze hasi mbonye crossing ya marayika inshuro zirindwa azenguruka azenguruka fondasiyo azenguruka hagenda ha nabonye inshuro eshatu hari fondasiyo gusa hari inzu yazamuwe ntiyarangiza hari ibikuta bigeze hagati n'ibyarangizwa Imana mirambwira ngo nimbabwire ngo n'Uwiteka Imana ibubakiye kandi itanze uburyo izinguye ibyo bibanza ukuboko kw'Imana kwiza komeze kubabeho Ah ndabwira abantu nagiye kubona mbona ikintu kijyanye no kubura akazi Imana yambwengira gatanze ene posi kajezi onta reme forene sete kota anavaya sika andego reme sigade fa Imana mirambwira ngo nimbwire abantu bari barwaye indwara z'umutima yuko Imana izibakijije Imana mirambwira ngo dore ene fare sandimone Imana ukiye gutabara
ubwoko bwayo ne fare le pose ndevo imana mirambwira ngo ene sando te devaya we warurwaye igiye kirekiro uba ku binini bya koronike warubirambiwe mana mirambwira ngira gukomeje kandi guhaya imbaraga ene faye guhaye kwihangana iguhaye imbaraga z'umutima imana kugirire neza anse te kofergo zote ne profaya imana bagirire neza ene fa ndabwira ayasite kotefo ndabwira bashumba bashumba mushumbye na mazakirisitu ye refo distance witeka marambwira ngo bwira abo bashumba bari kurya inama zanjye ndetse n'izicumbagira nibazicumbagize witeka marambwira ngo niki cyabibateye repo fire zone te kota irambwira ngo muribuka neza ko hari ba Dawidi muribuka ko hari ba Dawidi ene pofa yazete kote ndarabwiza ukuri ene fa uku ni kubiteka mbwiye arambwira ngo muribuka neza ko hari ba Dawidi nezo te koleva yasisi kota Remosi karaba fa igarukira wugeze cyangwa Dawida gusimbure Remose de vodestance kude ayasika yemwe bashumba ene folese kalenebo ebalevera babisho pufala ya zone monestance bagarariye ndembo vada kutaraba sika mbese ene faya nete kutara yima asikota uiteka arambwira ngo mbese hari umusirikare mwabonye yongererwa ipeta atagiye ku ikosi ese hari umusirikare mwabonye ushobora kwambara umwenda w'igihugu runaka atabashije kujya ku ikosi nukubera iki mudasubiraho mwavuganiye n'Imana kuki mudaca bugufi Imana mirambwira yemwe ndabavuga rwose ntago ndi bubitinye ye sisi kota rabashi deva ntabwo ndi bubitinye uwiteka we habwa icyubahiro mana mirambwira ngo yemwe yashyize ku mwanya ikabaho kuyobora ikabaha enefaya guhagararira umukumbi ikabaha mwarangiza mukibagirwa aho yabakuye ntimushobora pere vodestance ine vodestance gusubiraho mwavuganiraga nayo itarabazamura yewe mana y'isinisira mana isaka ibrahimu na yakobo mana y'isinisira Ayi we baba bari yemana ale to peste kote vodesa nemos mana mirambwira ngo hoya barakabije mana mirambwira ngo hoya barakabije mwabonye umwanya wo gukanda intama mwabonye umwanya wo kuvuna intama mwabonye umwanya wo gukonyagura witeka arambwiye ngo hoya agiye kwimika Dawidi jambo rya ndikumva ijambo ririmo rirembwira ngo ngutanga abungeri babahwaniye n'umutima nuko rero nutisubiraho jyewe ndavuga ndigendera ndi intumwa ya Kristo ntago umugaragara utasebuja n'icyambaho nta kibazo kuko Kristo yababyemeye Imana itugirire neza Yesu ashimwe cyane Imana itugirire neza hari n'abahawe umwanya rata mu nzego runaka ntabashije kuvuga ntago ari ngombwa ngo nzivuge wiyumve nawe birakureba Imana igize gutya ifunguye ifukuye iriba idudubije mu isoko uranyweye antese nuko subira mu byimbo byawe wikandamiza ca bugufi witeka Imana ashyirwe hejuru icyubahiro n'icyubiteka ibindi byose n'iby'ubusa bizarangirana n'iyi si ariko twite ku umuntu w'imbere ntagajya apfa umuntu w'imbere ntagajya ashonga umuntu w'imbere ntagananirwa uyu kibiri njya mbwira abantu ngo mfite umubiri munini nawe ndabikubwiye ubyumve mfite ibiro byinshi ariko iki kibiri kizapfa kibagirana ariko umuntu w'imbere witwa ubugingo azabona umwami Imana haranira ku bugingo bwawe bwanditswe mu gitabo cy'ubugingo haranira yuko amazina yawe ari mu gitabo cy'ubugingo haranira ubugingo umwami Imana nakureba kwishimira avuga ati mwana wanjye uruhu umumaro ndagukunda haleluya Imana itugireza kubako kw'Imana kukubeho Imana ikugirire neza rero ndakwinginze kugira ngo ubimenye kandi bikubere iby'agaciro mwami Imana kugirire neza amen nimwe cyane rero birakwiye ko tuba mu mwanya wo gusenga tukaba mu mwanya wo kwisuzuma tukareba Imana yadukuye tukareba hitugejeje ese bitumariye iki bidufashije iki tukaba no kwisuzuma Imana ishimwe
nasomye ijambo rirambwiye ngo abo nkunda ndabacyaha Imana itugirire neza kidukunda kandi bitwitayeho Imana ibagirire neza haleluya nawe uri kwibaza ngo ubusuye nguyo ngaje ate nuko nyine nakundi nakundi nabigenza nase nareka kubivuga ngomba kubivuga n'ukuri wihangana ubyakira ahubwo kandi bikunyure bigire inyigisho biguha amen Gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro Gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro Ineza Imana nayibonye impande n'impande Gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro Gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro Ineza Imana nayibonye impande n'impande Gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro Gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro Ineza Imana nayibonye impande n'impande we Gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro Gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro Ineza Imana nayibonye impande n'impande Haleluya Imana yacu ni ishimwe gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro iyo umushinga ufite ishingiro twebwe turi sponsored turashinganye unyira umushinga ni aduhomba ni yakemera ko tumuva imbere rero ni mukomere niyo mpamvu adukurikirana kugira ngo tuze tugaruke akaduhugura akatuganiriza Imana yacu ni ishimwe twakoreye abandi ntacyo bimaze nta nicyo bigezaho abenshi bajya batandukana bambuwe abageze amahirwe bagatandukana neza ariko uyu mubyeyi wacu Yesu uyu mubyeyi wacu Imana mukoresha wacu n'umushinga ufite ishingiro nujye expired katubona abantu barangura ibintu runaka ejo ngo byabaye expired wareba nabi bakakiguhangika nuko nyine ukagitana utabibonye ariko gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro ndabibabwira reka nshaka akantu gatoya Impamvu uvuga ngo gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro uyu mushinga iyo witwayemo neza ubona igihembo cyiza cy'Imana Impamvu bifite ishingiro ndabivuga ndi umugabo wo kubihamya kuko Yesu yaravuze ngo nimumamiriza imbere y'Imana mukamamiriza imbere y'Imana nanjye nzabamiriza imbere y'abamarayika b'Imana nanjye rero ndi umugabo wo guhamya ibya Kristo sininye bizaza cyangwa ibyabo rero impamvu mbivuga ni umushinga ufite ishingiro narikoreraga mfite akazi keza kanunze kanungiye n'umuryango Imana ati bireka unkorere ndavuga nti reka reka Imana we noneho si waburi Imana waburi shitani hari igihe nawe wenda ibi bintu bije sinyankunda gutanga ubuhamya ku kintu ikintu yacije kiba gifite nyiracyo nawe ubyumve hari igihe uri kuvuga ngo se Imana irambwira ngo nyikorere nzarya ikinza nk'ikinza mbara ikinza biki abana basiga gute nta mpamvu n'imwe imbere y'Imana ibaho iyo uvuze ngo iraguhamagaye iraguhamagara Imana yacu nishimwe nari nzi ko bitashoboka nkibwira mu mutima nari umucuruzi nacuruza nkarangura nkunguka nkabona nta kibazo ariko Imana insigana n'Imana imyaka itanu igeze aho irambwira ngo nguce amaguru nkushyiremo kagare unkorere ubwo n'incamake hari igihe nzabivuga birambuye hari igihe waba ufite impamvu iri kukubwira ngo nkorera ukazana impamvu zidafite 12 ijambo ryarambwiye ngo niyitunge inyoni zo mu kirere ikazigaburira ngo mbese ngo zirahinga mbese zirahuneka rero nawe nago humura nago waburana n'umugambi w'Imana nubwo nimba ncuruza nkunguka nk'abara miliyoni zanjye nk'abari iki njyewe ndajya mu byo kujya gukorera Imana ko n'ubundi kuwa kane nyikorera najya njya gucuruza ku cyumweru nava mu materaniro nkayikorera aye numye nkagenda ubu ngubu wa Mana we rwose ndava mu kazi abana bazarye ki kari njyewe se nk'abanyina kari njyewe sapoti zose ziba zireba nta wundi muntu ngira usapotinga wa Mana we nzareka aka kazi bizagenda gute nzana impamvu ndangura momba nkera ahandi abantu bose babibonye ko nko mpomba bagacuruza wepfo waruguru wahinu wahiryo wahepfo kugera aho nemeye ndavuga ngo noneho ndamanitse ndatsinzwe ndemeye Imana rero kuyikora n'umushinga ufite ishingiro
urumva yuko iby'Imana nibijya bihomba nibibega ispire dufite yanjye ushaka kuba uri kurwana n'Imana ibyo urimo atari umuhamagaro wawe banza ubaze nimba uri mu muhamagaro w'Imana naho uri baza nimba ari mu muhamagaro w'Imana nimba ari mwivuga butumwa banza ubaze nimba utaranyara ukidumburamo nimba ari ubuhanuzi utaranyara ukidumburamo atari Imana yaguhamagaye banza ubaze aho uri mu muhamagaro w'Imana aho uri n'Imana yaguhamagaye cyangwa wakurikiye abandi uri mu muhamagaro w'Imana reba aho uri kari umuhamagaro wawe narwanya n'Imana imyaka yose igeze kuri 5 mu wa gatandatu mutangiye ndatsinzwe Imana ndamanitse amaboko ndemeye nagenda mbona ukuboko kw'Imana nibazaga byinshi nk'umubyeyi ufite abana nkodesha nanzu naki nkibaza byinshi cyane nkibaza uko baziga nkibaza uko bazambara uko bazarya uko bazanywa ariko Imana tujya tuyibona itubera support muri byose ndo umugabo wo kubihamya aho rukomeye iratabara aho rukomeye iraturengera sinzi rero nimba uri umuhamagaro w'Imana nimba atari wo garukira ugeze uje mu muhamagaro wawe haleluya yes ashimwe ushaka uri pasiteri mu muhamagaro ushobora kuba uri mu biraro naka atari umuhamagaro ushobora kuba uri guhinga atari umuhamagaro ushobora kuba uri kubwiriza atari umuhamagaro akaba ari nayo mpamvu byicana ukabitwara uko ushatse aho uri mu muhamagaro yewe muvandi aho uri mu muhamagaro mukuru wanjye aho uri mu muhamagaro musaza wanjye aho uri mu muhamagaro mwene data umuntu uri mu muhamagaro iyageragejwe arihangana iyavuzwe arihangana iyatotejwe arihangana iyakubiswe arihangana iyo yanzwe arihangana ntabwo urugamba rw'umwuka rurwanishwa n'umubiri iyo muri mu muhamagaro urihangana ukagera ikirenge mu cya Kristo Yohana weye hari igihe bakuvuga ngo mbivuyemo n'ubundi ni wari ubirimo si umuhamagaro wawe nimba wari ubirimo ngwino ngwino Yesu agutegeye amaboko ngwino garuka Yesu ashimwe cyane Imana itugirire neza umuhamagaro uravuna umuhamagaro uragora wibuke Yesu umwana w'Imana yamanutse mu ijuru amara amajoro 40 n'iminsi 40 ariko Satani ntiyatinye kumwejya amubwira ngo nimba uri umwana w'Imana hindurira ibuye umugati Yesu aramusubiza ngo umuntu agatungwa n'imigati gusa atungwa n'amagambo yo mu kanwa atungwa n'ijambo riva mu kanwa k'Imana niyo mpamvu hari igihe nyine uzanyerera ugahora nyine n'ubundi reba nyine utari mu muhamagaro yangane ujye mu muhamagaro wawe Imana ikugirire neza hey aramugerageza ariko Yesu yaduhaye urugero bamukubita inkoni nyinshi wibuke turi mu izuka rya Yesu iki cyumweru nicyo twinjiyemo twibuke izuka rya Yesu tugiye kureba ijambo ry'Imana ryanditse muri Matayo 28 n'igice cya nyuma tuze kureba iryo jambo icyo rivugana natwe kumve umuhamagaro uravuna umuhamagaro uragora umuhamagaro ujyana mu bukene umuhamagaro ujyana mu rupfu umuhamagaro ujyana mu kwangwa ariko iyo bihagazemo neza ugatsinda uhagarara wemye n'abakubonye bose bakavuga ati uyu muntu koko ari mu muhamagaro w'Imana umuhamagaro uravuna aho hari ukuntu ushobora gufata umwanzuro ngo nanjye ngo ndakijijwe rwose numva ugiye gukizwa njyewe mbibwiza abantu ukuri nimba uje gukizwa banza uhare byose wakundaga ubungubu rwose ntabwo mvuze byinshi hari igihe nzabivuga nawe umustari nambara amaherena shangazi yanoboye habiri nanjye nitobora ahandi ha kabiri nambara amaherena atatu nkambara ipantaro ijyanye n'inzara nkambara atopi ijyanye n'inzara ipa ikishakoshi bijyanye ndatoboye amatwi ariko Yesu nakangwa n'ibitoboye ndashimira Imana yahamamagaye kuko nashiragaho jiribabu nkumva njye nambaye neza cyane nkavuga sharia nambaye neza cyane nanjye gutobora kuzuru nkajya ninya ngira ubwoba ariko Imana yagira ngo uyu munsi nazabwira abantu b'Imana mfite umwenge kuzuru abaho ufite wo mwihangane bizasibangana nimukomere ihangane Yesu ashimwe cyane ndavuga Imana rero igiti cy'inganzamarumbo ndavuga Imana umukozi w'umuhanga yitabaye itabarukana insinzi Imana yarandonse mu bise by'amaraso muhamagara uravura urahugora nakundaga ipantaro nkavuga nawe kugira ndeke ipantaro rwose napfa rwose zaramberaga cyane cyane nanjye ndabizi nkavuga nkasuka nkagira gute ariko ubudo naremeye nemera kuba umukristo ujyanye n'uko Kristo abishaka yarambwiye ngo siga ibyo wakundaga unkurikire ndavuga nti hoya ntibishoboka sinshaka kureka ipantaro aho kugira nyereke napfa bitewe naho ndererwa bitewe na groupe ndimo naba uri muri groupe mbivamo ngwino
Yesu aragushaka. Haleluya. Haleluya. Imana itugirire neza. Imana iturengere kandi yarakoze yaranzanye kugira ngo nkubwire uyu munsi nari umusirimu nsiga inzara ariko ngeze kwa Yesu nsanga ariho hari ubusirimu burenze ibyo nibwiraga. Imana itugirire neza. Umuhamagaro uravuna. Umuhamagaro ukurekesha ibyo wakundaga. Umuhamagaro ukurekesha abo wakundaga. Umuhamagaro ukurekesha ibyo wakundaga rwose wongere ubyumve. Umuhamagaro uravuna kugira ngo umuhamagaro wawe ukuzemo ubane n'umuhamagaro neza uko Yesu akubemo umubema nk'uko abishaka. Hari ibyo akurekesha kugira ngo arebe koko kuri mu muhamagaro. Imana itugirire neza. Nawe abirekesha ukanga akabikubwiye ukanga gira wumve ntacyo bimaze. Imana ishimwe cyane. Ndabyibuka igihe kimwe Imana yanumye abahanuzi n'umwari zose agayushye inumaho irambwira ngo nimve mu byo nibwira ndeke gusuka. Nari nashize amadereda cyaduka ndagenda ndayakaragisha rwose nayasukisha n'umukobwa mwiza cyane ndagenda mbishyiraho mashishe kubishyiraho ngiye kubihamba. Narwaye umutwe uteye ubwoba nkarwara umutwe nkasukamo amazi nkashyiramo isume kuma ndangije ndavuga nti mubihambure barabihambura imisatsi y'imbere iracika ibiri ndavuga nti imisatsi y'imbere mu gahanga nimba icitse nta kindi nakora. Reka numvira ijwi ryimbwira kandi iri ijwi ry'inani navuganye naryo kuva nyiri umwana afite imyaka icumi ni gute nakumvira. Ndemera nemera Yesu nk'umwami n'umukiza ndongera ndemera bundi bushya umuhamagaro wanjye murimo kandi numva nkataje numva nacyankura ku mwami numva nkomeje ndi umukristo ukomeje mu rugendo rwanjye. Nabatijwe muri iryo torero ryangirikane nababwiye muri cya gice ariko ubu Imana yanumye muri New Life naho ndwana nayo ndavuga ni oya siminde uri torero mu izina rya Yesu ntabwo uri Imana siminde uri torero mwumve yabo nyiramuhamagaro we yewe muhamagaro we wowe uri kunyumva wumva umuhamagaro ukuntu uvuna umvana mu itorero nkunda nshaka nkeneye nishimiye na buri jambo hari ukuntu umuntu aba mu itorero akanakandamizwa sinigeze nkandamizwa n'umunsi n'umwe. Ni itorero ryemera ko kurera umwana rikamukuza akiga kubwiriza akabwiriza agahanura nimba Imana imukoreyemo koko. Ni itorero ryiza ryemera ko abana bakura aya mashereka n'ayangirikane aya magambo mvuga n'ayangirikane ni amagambo mvuga niho nakuye uburere bwa gikristo niho nakuye imbaraga motivasiyo zose mfite n'Imana iri ya motiva aho hantu. Imana itugirire neza. Irambwira ngo jya mu itorero rya New Life Nyamirama maze ndangije ndavuga nti hoya ntabwo byakunda ndi nkorera hariya umurimo ntabwo byakunda. Imana irambwira ngo none se uritegeka cyangwa ndagutegeka ndavuga nti Imana aho ndatsinzwe nta jambo mfite ryo kuvuga. Ndarwara guhera mu kwezi kwa cumi na guhera mu kwezi kwa kabiri 2022 ndarwara kurangira ndarwara ndaremba kuko handi nabasha kugenda ko ngiye kujya ngo nzapfe kurwara ndembe ni n'umuntu bashyiramo amaserumu cyangwa bakaba bamuteramo amaraso sinyamfa kurwara ngo mere hasi ndagerageza nkatwaranya nkagenda umuntu yamuruza ati ndarwaje nkakora umurimo na yantuma nkagenda yinumye ejo bundi naricaye mbaza Imana ngo mbese mu gisirikare ngembarizwa hehe. Imana irambwira ngo uri special force abazi igisirikare namwe mubyibazeho. Imana ishimwe cyane. Narasetse ndatembagara mu buriri ndavuga nti ngaho da none Imana yambwiye ngo ndi special force ndumirwa ndavuga nti ngaho imitwe y'igisirikare kari myinshi hari abamarine hari abarwana mu kirere hari abarwanira ku itaka hari abarwanira he na he noneho se ma hari aba military police hari aba police ngaho noneho se ngewe ngiye muri special force gute ndavuga nti kabisa ibi bintu ni ukuri Imana rero imbwiye gutyo ndavuga nti ni ukuri nanjye uzanyereka icyiciro ndimo nimba unyishimira nkaba nkugiriraho umugisha ukaba waramenye izina. Imana imbwira gutyo ndavuga nti ni ukuri koko nsanze ari uko bimeze niyo naba ngwashe umwana wanjye njyewe ndasenga nkamuha ibinini cyangwa se namujyana kwa muganga cyangwa bitewe n'uburyo bimeze namworosa nkagenda nkarema kwizera nkabona Yesu ngiye mu byawe Mana nawe usigare mu bana bawe nkagenda. Haleluya. Nkagenda kandi navayo nkasanga bakize niringiye Imana numva nizeye nicyo gitumye ndiho nicyo gitumye ngana gutya nicyo cyatumye nkura. Ni byinshi umuntu yavuga mu bijyanye no kwizera n'umuhamagaro. Umuhamagaro uravuna ndarwara kwa gatatu kose ndarwara
kura ndaremba ku buryo nabashaga no kugenda mba mu nzu sinarya ndabyibukana amazi iminsi 15 narya iminsi 15 hasa ndayimara ukwezi kwa kane kugeze mpasika yenda kuba Imana irambwira ngo yangwaje inyohereza mu itorero rya New Life irambwira ngo nta gushobora kwemera kujya muri ratorero ndagira ngo ukorereyo ni njye w'Uwiteka Imana mwishuru guhamagaye ni njye w'ugutumye genda unkorere umurimo hose si mu murimo wanjye inzitwazo zivana imbere yanjye byo kuvuga ngo hariya ngo hari yagenda unkorere nzakugirira neza ndavugana Imana ndatsinzwe ndemeye iravuga ati urabyemeye se hari ku cyumweru aturabyemeye ndavugana ndabyemeye nta kibazo nuko birangiye nagiye kumva numva Imana irambwiye ngo yewe ngo hari umuntu ngo ngaho byuka ukarabe ngo kandi biteguye ngo haye imbaraga navugana urakoze ngo ariko ngo nago ndi nguri bugende n'amaguru ngo ngiye kuzana umuntu arwaye umutwe ukomeye hanyuma nindangiza kigera mu marembo ndahita mukiza kugira ngo akujyane nagiye kubona mu minota nka yo guhumbya mu motara araza aza yahoreye ngaje ngo musengere aparika aho ngaho amaze kuhaparika arambwira ati narinje ngo usengere none ngeze hano umutwe tukira Imana y'isi n'ijuru ati ngaho rero ati ngaho ati so umeze ute ko mbona wajya ngo wararembye warashije niye nemaze igihe ndwaye ariko ndashimira Imana yigejeje ikora kuko yankijije n'ubu ngubu kagumbonye mbasha kugenda Imana yarakoze nuko arangije arambwira ati se ntabwo ujya gusenga mujyane ndamwata ubwo njyana nta kibazo ndagenda ngira vuba vuba aranjyana nagezeyo ndakubwiza ukuri inshuti yanjye mwene data umuhamagara urafuna umuhamagaro uravuna nukine mu muhamagaro nukine mu by'Imana ikubwira nukine kuki kuvugaho nukine wumvira ijwi ry'Imana nugendane n'Imana uzabaho neza uzakira uzumva ijwi ry'Imana yaba wicaye waba ugenda yaba ugaramye waba uhagaze uzumva ijwi ry'Imana naragiye ngerayo nabaye akakigerayo narasenze majije gusenga natashye ndi muzima ndijyana afata umuhanda muremure ndivana Nyamirama mu kiyanja ndagenda ngera kuri Croix Rouge ndijyana unyumvire rero ko umuhamagaro uvuna kuva umunsi sinongeye kurwara najya njya gukata ngiye mu itorero ryanjye ati genda uje hariya ndi Uwiteka Imana yavuganye nawe genda ugende hariya unkorere ndi mu murimo w'Imana ndaho ndashimira Imana yamamagaye kamamagaye mu itorero ryiza naryo rinkunze nanjye nkunze Imana yarakoze kuko nta kibazo mbona Imana igenda ishyigikira ibana natwe kandi byivuganye natwe mu buhanuzi byivuganye natwe mu burondozi igenda ibisohoza koko hari ukuntu pe Imana ubona nayo igutumye kabisa ikabigutumye neza Imana yarakoze ko naho ihamfatiye ndakunzwe ni itorero ry'urukundo ni itorero ry'abantu b'amahoro ni itorero ry'abantu bakunda abandi Imana yarakoze yaramamagaye ndayitaba Yesu ashimwe hari ukuntu njya numva kuri radio cyangwa se n'ahandi hantu ngo Imana ngo harabitabye Imana nowe Imana witaba Imana ukiri muzima ureba ugenda uhumeka ukayikorera ntago mu myizerere mfite no mu myizerere nemera no mu buryo Imana yampamagaye no mu buryo numva bw'umwuka n'uburyo bw'umubiri Imana umuntu ayitaba areba ntago ayitaba yarapfuye uyitaba ureba ikagukoresha ndirimbira mpano hanura bumudije muvuga butumwa jya gukora mu biro kora mu karere kora mu murenge jya mu gisirikare ukajya ku ikosa ukajya mu gipolisi kagutuma Imana iguha umuntu yitaba Imana ari kureba agakora iki mubwiye ibirenze byose aduhana umugisha murumva ku muhamagaro nta kintu ufite na kimwe wavuga ku muhamagaro muhamagaro uragora ariko uragenda iyo gutumye ukagenda n'amaguru uragenda nimba ari saa 8 z'ijoro urahaguruka ukagenda kandi ukagera y'amahoro ikubwiye ngo genda n'amaguru ndagutegera ugaruka ibyo ugarutsira gutegera ndi umugabo wo kubihamya ndababwiza ukuri Imana itugirire neza umuhamagaro ni byinshi twawuvugaho iyo uri mu muhamagaro urasonza iyo uri mu muhamagaro Imana igira ngo igutereninge neza igushyire ku ikosi ya umuhamagaro utangira ukabona nta myenda ariko iyo witwaye neza irakwambika iyo witwaye neza urarya hari umuhamagaro ndababwiza ukuri hari igihe kiba gikomereye abanyamuhamagaro reka wenda mbivuge ne navuze ko ari ibanga hari igihe cyo kuzabivuga ariko reka nimyuke mbivuge iyo uri mu muhamagaro nugire ngo Imana wakisiga buta ukagenda kandi ukavugira Imana ndetse nabibwiye ko ihaye imodoka ziraboneka zikaza abibwiye ko yishyuri aba pasikote
Nawe ufite ideni muri banki bari bagiye kugutereza icyamunara byamanitsweho Imana mirambira ngira kwishyuriye ku munota wa nyuma haburaho gatoya Reto sateko tava ta sata je si otere bosenge devo destance god ye uri mu cyamunara we ndetse hamanitsweho amatangazo utegereje isaha umva ku witeka Imana kuntumyeho aya masaha arambwiye ngo dore amanuye ibyapa ku nzu yawe amanuye ibyapa ku nzu yawe arakwishyuriye ku munota wa nyuma haleluya Imana ishimwe nubona ari Imana yabikoze uzahagarara hera hayo ubwira abantu uburyo yagutabaye Imana yo mwishyurira kwishyuriye ndabona abantu bafite amazu muri Kacyiru abantu ndetse n'ahandi ngo mu mpande zose ariko cyane cyane yerekwa ndibonye Kacyiru amazu yabuze abakiriya amazu meza amaze igihe Imana mirambwira ngo yewe dore Imana itanze abakiriya b'umugisha abakiriya bagukodesha asaba kugura ni ku Uwiteka mbwiye amen ah Imana rero ibagirire neza narindi kuvuga ku bintu bijyanye n'umuhamagaro ndavuga nareka aka kantu ko reka nkiborere we yareka nkavugira mu muhamagaro naburara ariko wari ubizi iyo ni mu muhamagaro nabwirirwa ah ukaba umusirikare we Iyo musirikare ari kwikose ntaririra ngo ko ntariye ahubwo areba ikimurangaje imbere abafana b'amagare bajya bafana bakavuga ngo ye nguwa mbere wenda hano kayoza kwe dufite harero ya Joseph none nawe ugiye hariya yarigende iyo yageraga hano nyonga igare niyitaga ku rusaku rw'abavuga ngo hariya ya Joseph hariya ya Joseph oya mwe yacungaga ikimurangaje imbere agakomeza akanyonga ari mu cyerekezo ari ku ntego yo gutwara igikombe rero iyo uri mu cyerekezo cya Kristo n'ukebakeba ahubwo wowe ugomba ureba imbere Yesu ashimwe abakinnyi b'umupira rafana Arsenal Manchester nk'ibyo ari hanze ndetse niyo ari mu kibuga aperi najyaga nyifana cyane nkajya no ku kibuga nkakubita vuvuze ari mirumbeti byarakomeye ariko ubu nasanze nagufana amakipe abiri nashize yasinjya mu ya Yesu ni ukuvuga ngo rero ntagura mukinnyi icyo gihe bajimi gatete kakezi Olivier ntago yumvaga urusaku ngo nadi ari kumfana ngo byakomeye oya we yakomezaga imbere agira ngo asinde igitego reka twere kureba hirya no hino kuko Imana ijya byemera ukaburara akabyemera ukagenda n'amaguru ariko igihe kigeze byose birashoboka ibintu byose bira umva Yesu yakomanze birizana haleluya Yesu ajya byemera n'isukari kabura Yesu ajya byemera iyo uri mu muhamagaro ukanywa gikukuru utarigeze uyinywa kuvubayeho Yesu ajya byemera Yesu ajya byemera wagira Imana ukanayibona mu gikoma abana bakanywa wagira Imana ukanakibona nubwo ni amahirwe chance kugira ngo Imana irebe ko kuri mu muhamagaro abari mu muhamagaro umwe Haleluya! Nimwihangane, reka dukomeze urugendo. Haleluya! Usonge mbere aho kurudi nyuma, mbere yuko matunda. Haleluya! Ugende imbere n'usubira inyuma. Imbere hari ibyiza. Amina, haleluya! Rero Imana tugirire neza. Muhamagara uravuna, ariko Imana ishimwe. Ndashima Imana ndi mu murimo w'Imana ndakomeje urugendo, urugendo rw'i Siyoni. Birenze ibyo ngibyo Kristo aduhana umugisha tugiye gukomeza kureba n'ijambo ry'Imana rijyanye no kuzuka kwa Yesu Yesu Kristo umwana w'Imana niwe twizera niwe dutegereje uyu munsi umbabarire wizere uyu munsi nawe haleluya hari icyo Imana yagukorera hari icyo Imana yakugirira bitewe n'uko yizeye haleluya Imana ishimwe hari ibyiringiro muri ndyano fite ibyiringiro bifite ubugingo fite umugabane mu ijuru Yesu nzi kufita magari ibihumbi harimo n'iryo wanjye neye icyo mitiye manuko ngira ngo nzagere mu ijuru amahoro narya nanywa njyewe icyo nzi cyo ni uko Yesu amfitiye umugabane mu ijuru nanjye maranira kugira ngo uyu mugabane nzawujyemo nzawicaremo Yohana yaravuze avuga 14 aravuga ngo hariyo kwa data hariyo amazu menshi ngo cyakora iyo batariyo ngo njyewe mba mbibabwiye ni igitumye mbibabwiye ngo ngiye kubategurira ahanyu nanjye mutuzabane haleluya
inzu yanjye maranira ko ijya karanje buri munsi iyi nzu yanjye maranira yuko ihora isuku everyday inzu yanjye maranira yuko ihora ikeye buri munsi imana ishimwe Aleluya nubu ndi kwandikisha ndi kumva umuririmbya ndirimbiramo ngo turi hano mana turandikisha amazina yacu mana yandike turi hano mana turandikisha amazina yacu mana yandike mana ishimwe ndukumva ndi kwandikisha nokuri mana ishimwe ko nange mbonye kashe iterwa mbonye sinya yasinyweho kashe gaterwa ndashimira imana rero katurebe ijambo ry'imana hari igitare yasaje kubirindura ku buzima bwawe hari igitare umva igitare cyari cyo cyose cyari gitsikamiye ubuzima simvuze ngo niki Kristo ari kumbwira ngo igitare cyose cyari gitsikamiye ubuzima bwa aje kukibirindura cyicarewe Aleluya Imana ishimwe repose teko remesi onte Yemwe abari gukorera akazi mu Kiyovu mwe Imana irabarinze Imana ishimwe cyane bari gukorera akazi mu Kiyovu nyine kamageshe Imana irabarinze ukuboko kw'Imana kubabeho Aleluya Imana tugirire neza reka turebe iryo jambo ry'Imana Hari umutwe w'amagambo uri kuvuga ngo kuzuka kwa Yesu. Hari umutwe w'amagambo uvuga ngo kuzuka kwa Yesu. Wihangane hari ibyo Imana ize kuzura kuri twebwe mukomere. Matayo 28 ni igitabo cya nyuma 28 turareba ku murongo waho wa mbere. Hari umutwe w'amagambo uvuga ngo kuzuka kwa Yesu. Nuko umunsi w'isabato ushize ngo nuko umunsi w'isabato ushize kuwambere w'iminsi irindwi umuseke wenda gutambika buretseho gatoya aleluya ngo nuko kuwambere w'isabato aleluya w'iminsi irindwi ngo umuseke wenda gutambikaho gatoya umva wowe wari wihebye humura yewe shikama komera aleluya songa mbere Imana iri kumwe nawe Wari wihebye umuseke uratambitse na utambitse ku byabo utambitse wari wize utambitse uri mu rugendo umuseke uratambitse humura haleluya umuseke uratambitse mani ishimwe komeza Maria Magdalena ngo Maria Magdalena na Maria wundi majya kujya kureba ku gituro Aho igishitsi cyinshi kuko marayika w'umwami Imana yarategetse ngo kubaho igishitsi cyinshi marayika w'umwami Imana ategetse mu mubiri wawe ategetse ku buzima bwawe ategetse mu rushako rwawe ategetse ku buzima bwawe nawe ugiye gushaka ategetse wari ufite ubukubona nta nzira marayika w'umwami Imana aramanutse azanye aramanukanye igishyitsi cyinshi hari ibyo aje gutegeka ku buzima bwawe aleluya ngo ntabwo uzashaka ngo barakuroze ubikura hehe imana yo mu ijuru irakubwiye ngo ugiye gushaka aleluya imana yo mu ijuru irambwiye ngo iragudestand of god iragutabaye haba igishyitsi cyinshi hari igishyitsi cy'uwiteka uyu munsi marayika mwami imana aje gutegesa ibyari byakwiyoberanyijeho aje kubikuraho aleluya imana ushimwe cyane marayika w'umwami imana wavuga ngo abana bananiye ngo ndabona batanyumva marayika w'umwami imana hari ibyo aje amanukanye umva igishyitsi kije guhindura umva igishyitsi kije ku the sound of god kije kugira ibyo kirema mu rugo rwawe hari icyo kiremye ku buzima bwawe Nuvuga ngo banyise ya yindi cunga urugo ya yindi rundi urugo ngo ntacyo nzageraho ngo ntaki ngo nubundi baramvumye ijambo ry'Imana riri kumbwira ngo umuvumo w'ubusa nufata uwa wuvumwe niko bibiri buhanuzi butavangiye ivuga Imana ikugirire neza naho wari uri ni wari uzi kuzahagera naho uri urahavuye ugiye ahandi Imana iguteje intambwe komeza Imana idushyigirire neza aleluya marayika w'umwami Imana ngakiza ahayenda igishyitsi cyinshi ngabirindura igitare acyicaraho yicaye ku gitare cy'ubugumba aleluya Imana ishimwe hari igishyitsi
icyo mugomba imana te sokotevo cy'umushomeri birinduye nabo byumve hari igishitsi imana birinduye uyu munsi hari igitari birinduye cyicayeho haleluya icyo gishitsi cyaje kumaraho abaca cyaje kumaraho arasikaje vo destance haleluya cyaje kumaraho abacawe bakugendaho cyaje kumaraho abarozi bakurwara cyaje kukusingura cyaje mu byawe cyaje mu ma cyaje mu kazi ka cyaje guhindura haleluya imana ishimwe hari igishitsi kimanutse haleluya imarayika w'umwami ma habirinduye igitare cyari umutima wawe imyaka n'imyaniko cyakwicayeho haleluya uri kudagoza kikwicaraho ugira ngo cyakuvuyeho mu rushaka ushatse kikugeraho kikwicaraho narayika w'umwami ma icyo gitare arakibirinduye imana itugirire neza mwivuga butumwa arakibirinduye mu baririmbyi arakibirinduye mu makorari haleluya imana ishimwe cyane hari igitare mwami imana akuye ku buzima bwawe numva ya magambo ari meza numva hagije numva amazi n'ibindi navuga ariko imana itugire neza hasome kuko nahahawe ngishusha yasaga n'umurabyo imyenda yasaga n'imyenda y'umweru ndetse y'urubura haleluya uyu munsi Kristo aje mu byawe hari ibyiringiro bagutanze ikuzimu aha humura ntabwo imana yabyemera bagutanzemo igitambo muri nyabingi hoya hari imana ibirinduye igitare haleluya hari imana bavuga ngo baragufashe ngo nuzashaka abirinduye icyo gitare hari Yesu Kristo umva arakibiranduye marayika w'umwami imana hari abavugaga ngo ntabwo watera imbere ngo ntiwakora ngo bigende bakubarira imyaka uzaba wubatse bakubarira iminsi uzaba wubatse umva icyo marayika w'umwami imana arakibirinduye icyo gitare umva acyicaye hejuru haleluya arakibirinduye acyicaye hejuru komeza ngo babarinzi bamubonye bagira ubwoba basa n'abapfuye hari bigiye guhinda umushyitsi ku buzima bwawe wakire imbaraga nshya wakire kubohoka wakire ubuzima buzima wakire yewe uri kumbwira ngo ndikumva ijambo rivuga ngo uyu muntu w'imana yaba namubonaga ndahari ku bwa kirisito simari ku bwanjye haleluya ariko ubwanjye sinabivuga imana irakubohoye imana ikuye abantu mu rwobo imana iri kumbwira ngo hari ibitare byari bizarabicarira bibirinduye bongeye gusubira mu gakiza abandi bakijwe bundi bushya kandi imana iri kumbwira ngo ibahagurukije ari abakozi nyabakozi ibahagurukije ari abana yatoranyije ku murimo imana irambwira ngo nimuhumure irabahagurukije amena icyo gitare kirakibirinduye yewe mugabo uwo mugabo ngo yaragutaye imana iri kumbwira ngo icyo gitare irakibirinduye hari ukuboko kw'imana wakire gusubizwa ibyawe wari waranyazwe haleluya imana ishimwe cyane imana ikugirire neza yewe ngo imitungo yawe ntabwo ujye umenya aho yagiye hari marayika w'umwami imana ukuye ikimungu mu byawe imana ikugire neza ikimungu cyawe imungaga kivuyeho nawe uyu munsi Kristo abirinduye icyo gitare haleluya marayika w'imana arabirinduye icyo gitare kugira ngo utambuke komeza ariko marayika abwira abagore ati mwebwe bamwitinya kuko nzi yuko mushaka Yesu wabambwe babarinzi babonye marayika w'umwami imana bahinda umushyitsi bamera nk'abapfuye ariko Yesu marayika w'umwami imana abwira abo bagore mariya magadalena na mariya wundi arababwira ngo mwebweho mwitinya kuko muri gushaka Kristo wabambwe haleluya arababwira ngo mwitinya abari gushaka Kristo mwere gutinya yarazutse yavuye mu gituro ejo ntabwo akiri mu hasi mu gituro haleluya haleluya yesu ashimwe cyane imana itugirire neza haleluya uyu munsi kuri tariki ya cumi n'ejo ku itariki ya cyenda yavuye mu gituro duhora twibuka kuva mu gituro kwa yesu ibyo ni ihame ku mukristo wese w'ukuri arava mu gituro haleluya ubundi rero nawe yavanyemo ibyawe humura yesu ashimwe ahabwa ngo wowe haleluya wowe urenganywa ugahungabanywa n'inkubi y'umuyaga ihangane haleluya arababwira ngo ariko mwebweho haleluya muri gushaka Kristo wabambwe yazutse ni muzima Imana ishimwe ntari hano ntabwo ari hano yarazutse nk'uko yavuze nimuze murebe hano umwami yararyamye haleluya yesu ashimwe hari umwami yesu yazutse
yarazutse yarazutse nimuze murebe subane uwo murongo buri mwese yumve hari hano kuko yazutse nuko yavuze nimuze murebe aho umwami yari aryamye ah reto vede sete kotere bose nevoda yari hano haleluya yazutse nuko yabivuze mwebwe nimuze murebe aho yararyamye haleluya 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 mwebwe ho nimuze murebe muze murebe aho yararyamye yewe mugabo ukunda imana ngwinurebe yewe musore ukunda imana ngwinurebe yewe mama ukunda yesu ngwinurebe yewe muvuga butumwa muhanuzi ngwinurebe aho yararyamye yazutse nuko yabivuze na uhari amena Hallelujah, hallelujah. Ufite byiringiro, bifite ubugingo, fite umugabane mw'ijuru. Fite byiringiro, bifite ubugingo, fite umugabane mw'ijuru. Yesu nzi kufite amagama gari Harimo niryo wangeneye Icyo wampitiye Mana kugira ngo Nzajye nzagere mu ijuru amahoro Haleluya Umuntu wese wumva yumvishije Yazutse Haleluya Abwira Maria Magdalena abwira na Maria wundi mwebwe ho murashaka Yesu waba yazutse nkuko yabivuze nawe uhari nimuze murebe aho yararyamye haleluya Imana ikuzahuye mu gihe abantu batari bazi Imana iturikije igitangaza muri we batari bakwitezeho Imana irevode entese erebofole enevode esi talabasha zote e enevode si antekote le mesi kotreve enevo enevode stanse enepai Imana irambwiye ngo abayizeye bose itanze agakiza muri bo Abayizeye bose itanze agakiza muri bo abayizeye bose bakaba bagarutse bahaye imbabazi abayizeye bose bakaba bamanitse amaboko umwami Imana arabababariye haleluya Imana ishimwe cyane hari igitare birinduye ku buzima bwawe ukubako kw'Imana kukubeho hari igitare Imana ibirinduye ku buzima bwawe kandi wizere ko Imana ikubabariye Imana ikongeye kugushyira mu mukumbi ukubako kw'Imana kukubeho haleluya ngo mwebwe ho murashaka Yesu wabambwe mwababyeyi mwe murashaka Yesu wabambwe wa mukobwa murashaka Yesu wabambwe wa mumama murashaka Yesu wabambwe wa musore wa mugabo murashaka Yesu wabambwe ntawe uhari yazutse ngwinureba aho yararyamye ni muzima Hagajya fanga here umugambi w'Imana ni waburizwamo umugambi w'Imana ni waburizwamo nabazi bose bahaguruka ibibazo nabyo bikiyongera ikimana yagambiriye kuri wowe kizasohora umugambi w'Imana ni waburizwamo nabazi bose bahaguruka ibibazo nabyo bikiyongera ikimana yagambiriye kuri wowe kizasohora umugambi musore we umugambi w'Imana ni waburizwamo nabazi bose bahaguruka Imana yagambiye kuri wowe kizasohora mugabo mubyeyi we umugambi w'Imana ntiwaburizwamo n'abazi bose bahaguruka ibibazo nabyo bikiyongera Imana yagambiye kuri wowe kizasohora uko biri kose Mukobwa nawe musore nawe
ikimana yagambiye kuri wowe kizasohora ikimana yagambiye kuri wowe kizasohora murwaye nawe uri kwa muganga nawe urwariye mu rugo umugambi w'Imana ntiwaburizwamo n'abazi bose bahaguruka ibibazo nabyo bikiyongera ikimana yagambiriye kuri wowe kizasohora umubyeyi nawe ufite inzara umugambi w'Imana ntiwaburizwamo n'abazi bose bahaguruka ibibazo nabyo bikiyongera ikimana yagambiriye kuri wowe kizasohora Imana ishimwe Imana ihimbazwe Alleluya Yesu ashimwe ndababwiza ukuri ibyo mbabwira ndabizi umugambi w'Imana ntiwaburizwamo nahabanzi bahaguruka witinya gusenga bakuza ngo barakuzinga ngo barakuroga imigambi yabo ntiya keso teko ntago yabuze Imana gusohora haleluya Imana ishimwe cyane hari umuntu umwe wigeze yibesha aravuga ngo umugambi w'Imana ntuzasohora kuri nade ya mugwaneza nongera nkubwire ngo umugambi w'Imana uzasohora ku buzima bwanjye nawe bwira ikigero uyu munsi ndakwinginze nubika bakugirira nabi mu mutima nturebe bikene nturebe inzara nturebe iki uzi ikintu ukwiriye kubwira nturebe ibibazo ahubwo ibyo bibazo byawe byereke ubugari bw'Imana yawe ubyereke ibyo bibazo kw'Imana ibirusha amaboko ubibwira wakibazo ndabizi ko ungendaho ndabizi ko turi kumwe ariko umva wakibazo we Imana yanjye ikurusha imbaraga ndagira ngo ngutangarize ko Imana yo mu ijuru ikurusha imbaraga haleluya umugambi w'Imana ni waburizwamo Yesu amamagara yaramamagaye mbona ngendesha ibihugu by'amahanga mbona mbwira byinshi ibyo Imana yavuze bigenda bisohora haleluya Yesu ashimwe ndakubwira ngo haleluya umugambi w'Imana ni waburizwamo ikimana yagambiriye kuri wowe kizasohora hari byagiye bisohora 2021 mbona ukuboko kw'Imana 2022 mu mugambi w'Imana Imana inyimuye ndayemerera ndabyemera ndimuka Imana yakoze icyo yagombaga gukora umugambi w'Imana warasohoye Imana yanga nzakujyana mu bihugu by'amahanga nzagukoresha iby'ubutwari natangiye muhanga ya mbere mbimburira muri Uganda naragiye mbona ukuboko kw'Imana Imana inkoresha iby'ubutwari haleluya ingumba zari zarabuze urubyaro zararubonye ntago nkunda kuvuga ibintu byinshi jyewe ngo Imana yankoresheje ibi n'ibi birahari byinshi cyane buriya kugira ngo mbivuge nuko nyirabyo yaba hari wenda turi kumwe ya kugira ngo akomere sinyamfa kubivuga Imana imbabare kuko ntago mbikunda nkunda gusenga nkunda gusengera abantu b'Imana ahubwo noneho bibiri kubera ko bibiri iratubwira ngo nimwishime ubwanyu nimukishime ubwanyu ngo ahubwo mureke abandi babashime rero ndashimira Imana kuko igenda ibikora bikagaragara n'abandi bakabivuga nimbivuga se gukiza kansi gakiza Imana yo ni Imana mu bumana bwayo umugambi w'Imana ni waburizwamo ijya kumbwira ngo nzakujyana i Buganda impamagara mbwenda umwana w'imyaka 10 mbwira ngo nzakuriza indege nayigiyemo Dar es Salaam mbona ukuboko kw'Imana Imana ikora igitangaza kidasanzwe umugambi w'Imana rero ntabwo aburizwamo asuhuje n'inshuti yanjye iri Dar es Salaam aho nari nagiye gusura si ngombwa kuvuga izina ryaho ndabasuhuje nimubona iyo video amahoro y'Imana be muri mwebwe kandi umugambi w'Imana ntabwo uzaburizwamo nambiya umugambi w'Imana ntabwo uzaburizwamo iyo ni ijambo ry'Imana ntabwo buriya abaririmbyi baremba bakaririmba umugambi w'Imana bakawuvugiramo nyine Imana itugirire neza haleluya haleluya narayuriye kuri 22 z'ukwezi kwa gatatu nyine numva umugambi w'Imana ko taburizwamo naho abanzi bose bahaguruka ibyo ndabikubwiza ukuri nari naragera kuri airport i Kigali kandi rwose nabaye i Kigali imyaka myinshi nari narajyayo kera bajyaga bavuga ngo Sabina ngo ziraza ngo kumena ibintu ngo n'ibikinga abacuruzi bakajya kugura ariko nagiyeyo ku mugambi w'Imana iyo ntabwo nari kuzabona icyo mvuga kubera ko Imana yari ifite muri gahunda nanjye njya muri Rwanda iyo sinari nzi ko indege imera ndabyibuka igihe kimwe tuva
hanze duhungutse turi abane Kongo twagiye mu ndege tugeza nimba ari cyangwa ubu nimba ari nari muto ntago mbizi ariko ntago nari mbizi ariko umugambi Imana iyo ugeze sinyamfa kuvuga ibintu ntago waburizwamo niyo wagira ute n'ibindi bizaza abatari bize mwere gushakira inyungu mu bihe bitari iby'inyungu ahubwo nimujye mu mugambi w'Imana nimuwuburizemo ari mwebwe kuko niwaburizwamo ahubwo murindire iki Imana yavuze gisohore mureke iki Imana yivugire ku buzima bwanyu musengera abarwayi aribo baguruka bavuga ati gyewe runaka Imana yaramukoresheje aransengera ndakira ndashima Imana yanyijije yamukoresheje mwivuga ngo baze bagushimire bagushimira surinda uri Imana uri iki wowe uri umuntu wowe ubwo wowe vuga ati nubona Imana hari iki gukoreye uzahagararu yishimo uvuge ko ari Imana yagukijije nubu kuko ngiye ndi kubyumva hari abimana zakize anona angara abimana ikijije ari nabizakiza ku munsi wejo abantu bahagurutse bakagenda muzajyaho muteranira cyangwa mujye naho mushaka cyangwa se mu burebe uko mubigenza mushime Imana yabakijije Imana irakiza ko yakijije mishaka se duraka na bidenego niko igikiza ha mwami ne ko bakadinezari yarahiye ngo nago bari bube ni batamwubararira baramaramaza ngo nukuri umwami nyagasani Imana yawe yadukize itadukize ntago twayubararira Imana yacu yadukize itadukize umwami nyagasani ntago twayubararira bangije bibigira mu muriro witanura ngo umune Bukadinezari abarungurutsemo ngasanga harimo bane kandi ngo wakanarasa n'umwana w'Imana nta mwotsi banukaho nta gushya naki bavuga ati Imana yababaga bariyo tuzubararira bandika izandiko zo asohereza aho yarahagarariye hose mu bihugu ngo nuko barahindukira bakurikira Imana ya Shaduraka Meshaki na Abedenego uyu munsi waba Abedenego uyu munsi waba Meshaki uwo munsi waba Shaduraka uyu munsi dukomeze turibo Imana itugirire neza ukubakwa kw'Imana rero kubabeho ndabashimiye shimiye abantu kuko nakomeje kumva ijambo ho ni mirongo nk'ibiri numvishije ijambo ry'Imana rivuga muri Yesaya 40 ngo nimpumurize abantu banjye ndumva aho wari ufite ikibazo cyo kutagira ihumure ndumva aho wasizwe iheruheru n'amateka ndumva aho wasizwe iheruheru no n'ibibazo hari byiringiro ndakomeza bagwiriwe n'amazi ya nabonye sa gisenyi ahantu amazu yatwawe abantu bamerewe nabi nimuhumure hari ibyiringiro leta yacu n'umubyeyi ireberera abantu Imana yacu n'umubyeyi nayo iratabara n'imuhumure hari ibyiringiro nagiye mbona abantu amazu meza y'ubucurama yuzuyemo amazi nagiye mbona amazi atemba n'ibintu ariko ibyo byose Imana irabizi ibyo ni ibintu nabonye nabonye n'amaso yanjye kuri televiziyo muhumure Imana irabizi umugambi w'Imana niwaburizwamo ndagira ngo mbabwire ngo nimukomere muhumure abari muri ibi bihe turimo nimukomere muhumure hari ibyiringiro yabasigaje cyagiye n'ubirongera turokoye ababoneye ubuntu mu butayu mu ijambo rya mbere natambukije mwabyumvishije barokotse inkota mu butayu mukomere Kristo ariho umugambi w'Imana ntiwaburizwamo ndababwira ngo nimuhumure Imana igibasha kurinda no gukomeza rero Imana itugirire neza ibyo umuntu yavuga kuri Imana ni byinshi hari byinshi twabonye yewe ntabwo Imana mvuga nayibonanye papa kuko ntawe nzi Imana mvuga sinayibonanye mama ntawe nzi nta n'ifoto ye nzi Imana mvuga ntago nayibonanye basaza banjye ntabo Imana mvuga ntago nayibonanye undi muntu wese ba data wacu ni Imana niboneye ku giti cyanjye imbwira ko ije kunkoresha ndumva rero umugambi wayo ntago waburizwamo Imana ibagirire neza agira ngo nongere mbikubwira ubyumve neza umugambi w'Imana niwaburizwamo nimurindire muhagarare ku munara haleluya tugende mu misozi tubabwire ibya Yesu maze nabo bakizwe be kugwa mu muriro tugende mu misozi tubabwire ibya Yesu maze nabo bakizwe we kugwa wa mupfumu werata nawe ngwino ukizwe yewe wa murozi we ngwino ukizwe yewe tujyande mu misozi yini imisozi ndi kwirukanga ndi kubwira abayapfo amanjyarugura amajyapfo burasirazuba burengera bwaryo nabwira abantu ngo muze tuba muze mumve ibya Yesu maze mubohoke mugende mwemye Imana ibagirire neza ukuboko kw'Imana kubabeho reka turebe ijambo ry'Imana muri 40 igitabo cya Yesaya ni ibice 40
turebe mu ijambo ry'Imana aravuga ngo ijwi ry'urangurura ijwi ry'urangurura Yesaya 40 nuko ngo ijwi ry'urangurura nimuhumurize abantu banjye nimubahumurize niko Imana ivuga niko Imana ivuga wati nimuhumurize abantu banjye niko Imana ivuga iri jwi rya rirarangurura rirarangururira wowe warurushye rirarangurura wowe warumena banabi rirakurangururira haleluya ngo nimuhumurize abantu banjye niko Uwiteka avuga humura muvuge ibyururutsa imitima y'ab'i Yerusalemu mukomere muhabwire ko intambara zabo zishize kandi yuko gukiranirwa kwabo hakubabariwe hakubabariwe n'ibyaha byaho byose habibabariwe kabiri n'Uwiteka amena mana yacu nishimwe uyu munsi uhumurizwe haleluya ngubwira abantu banjye ngo nibahumure abantu b'i Yerusalemu haleluya abantu bo mu rwa Kigali abantu bakayanza abantu bo mu Majyaruguru amajyepfo burengerazuba ahantu karongi ahantu hose haleluya nimuhumurize muhumure Kristo ari kubahumuriza ngo intambara zanyu zikuweho ndetse n'ibyaha byanyu bikuweho ndetse habibabariwe kabiri n'Uwiteka haleluya Imana itugirire neza ye gatatu aravuga ngo nimwumve ry'urangurura nimwumve ijwi ry'urangurura ngo Yesu ashimwe nimwumve ijwi ry'urangurura nimutunganyirize inzira Uwiteka mu butayu haleluya nimutunganyirize inzira Uwiteka mu butayu mugorore Imana yacu inzira inzira nyabagendwa mu kidaturwa nimugorore Imana yacu inzira mu nyabagendwa mu kidaturwa haleluya komeza Igikombe cyose kizuzuzwa kandi imisozi izuzuzwa n'agasozi Uwiteka ni kavuga bizaringanizwa haleluya n'ahagoramye hazagororwa n'inzira zidaharuwe zizaharurwa haleluya ngo dukombe n'agasozi bizuzuzwa n'inzira zose zidaharuye zizaharurwa Imana ikugirire neza wemeye guharurira inzira Uwiteka mu mutima wawe akaba aciyemo akaba aja gusanga Imana ikugirire neza haleluya tujyane mu misozi ubabwire ibya Yesu mazina mubatizwe ekugwa tugende mu misozi bahanuzi muze tugende mu misozi wa pasteur muhaguruke tugende mu misozi tubabwire ibya Yesu maze nabo bakizwe be kugwa mu muriro ukuboko kw'Imana kubabeho amahoro y'Imana abane namwe ukuboko kwisa kw'Imana kubabeho Uwiteka turagushimye Uwiteka turaguhimbaje haleluya izina ry'Uwiteka ni ryamamare haleluya Wani muhumurize abantu banje haleluya wakandi mubabwire yuko ibyaha byabo babariweho kabiri n'Uwiteka urakoze Imana yuko abantu baguhaye inzira bakaba baguhaye karibu nawe wemeye kujya muri bo ukabubemereye nagushimye ndaguhimbaje Kristo mwana w'intama w'Imana haleluya ndagushimira ko abanye nanjye muri iki kiganiro cyiza ndagushimiye Kristo muri uku kwamamaza inkuru muri uku kugenda mu misi sozi urakoze Kristo kwahabaye ukigaragaza ugakora iby'ubutware urakoze kuri muri njyewe haleluya ukabukoze icyo wagombaga gukora ndagushimye senge abantu bose bafite intambara n'indwayi butandukanye bakomeze bakwizere kuri umwami n'umukiza bakomeze bakwizere kuri umukiza batuye ubuzima ku buzima bwabo natuye kubaho mu buzima bwabo bafite intambara mu matorero mu izina rya Yesu tuzirashije umwuka w'Imana tuzirashije senge shadusenye bitavuga Imana mu matorero haleluya
Haleluya. Turakwimitse ngo umwami n'umukiza mu mitima y'abarimo. Mu izina rya Yesu, komeze dushyigikire dukomeze. Senge nyiri iki kinyamakuru mana, nawe umukomeze umushyigikire. Senge baka TV ngo akomeze mana, ubagurire imbago kugera ku mera y'isi yose. Izina rya rihabwa icyubahiro. Jambo ryarambwiye ngo Yesu ngo nzaho umugisha imirimo y'amaboko yabo. Mwami dore yavuye abikigaraza hano Kayonza kugira ngo izina ryawe ryamamare, nawe umushyigikire umukomeze, uhe umugisha imirimo y'amaboko ye. Mu izina rya Yesu Kristo niko nsenze. Senge abafite ibyifuzo bitandukanye kugira ngo bisubizwe nawe. Mu izina rya Yesu bongere bakugireho umugisha, bamenye ko uri umwami n'umukiza. Urakoze rero Yesu kubikoze, urakoze kutabaye Senge y'imfungwa mu izina rya Yesu, kugira ngo iziri kurengana uzirenganure, iziri mu guhanirwa ibyo zihanirwa ibyaha, mwami zigororwe nawe, zigororwe nawe, kugira ngo babashe kumva no kumvira, bazave bahindutse abantu b'umumaro, ntibahinduka abantu b'umutwaro ku gihugu, ntibahinduka abantu b'umutwaro ku miryango bavukamo. Uyu munsi baba abantu b'umumaro. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Ndasenze Kristo kugira ngo ugere ku babyeyi bari kwa muganga, mwami bagiye kubyara, amaraso yawe abahambure, ukuboko kwiza gukore ku nda zabo, izo nda ndazihambuye mu izina rya Yesu, ukuboko kwawe kubakoreho mu izina rya Yesu Kristo. Ubagirire neza rero, imbaraga zawe zibabeho. Urakoze urakarama mwa kubabereye umubyaza, urakoze urakarama mwami kubabereye dogiteri. Izina rya rabwe cyo munsi no mu ijuru. Urakoze Yesu. Niko nsenge abaganga, mwami mu kazi wabahaye kugira ngo ukomeze ubashyigikire mu izina rya Yesu. Nsenge nyiringabo Imana kugira ngo amaso yabarore cyane, amatwi yabo yumve ijwi ryawe. Nsenge y'ingabo na polisi ngo ubarinde. Nsenge mu izina rya Yesu buri muntu wese, u Rwanda n'abanyarwanda mu izina rya Yesu. Nsenge nyiringabo Imana, mwiteka Imana kugira ngo turinde, mwuka akomeza dutwikire koko nk'uko ubitubwira. Aleluya. Ya turabyiringiye kuko ushoboye byose. Senge abanyamahanga bari gukurikira iyi video, buri muntu n'ikibazo yarafite gikemurwe nawe, buri muntu n'intambara yarafite ikemurwe nawe, kuko wavuze kuje kuzikuraho, wavuze kuje gutanga ihumure. Yaba bari muri Australia, yaba bari Canada, yaba bari Amerika, yaba bari muri Kuwait, yaba abari ahantu hatandukanye, haleluya, yaba bari Suwede, buri muntu wese aho bari, Yesu Kristo, abari mu mugabane wa Afurika, abari mu mugabane wa Amerika, abari mu mugabane nyiringabo Imana, ahantu hose w'Uburayi Imana ubashyigikire. Abakwizeye nk'umwami n'umukiza ubagirire neza, abatarakwizera nabo ubakure mu bubata bwa Shitani, ubashyire mu bumuntu bwawe, ubumana bwawe bubakwiremo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Urakoze kubikoze, urakoze mwa kushyigikiye ibihugu mwa by'abaturanyi nabyo. Urakoze Kristo ko ene bone fire urinze perezida wa Kenya, nawe umurwaniriye. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Ndagushimye ko musubije mu bihe byiza byo gusirira, mu bihe byiza byo kukuvuga. Haleluya. Urakoze Yesu. Urakoze Kristo, kari wowe wimwuye abami ukamwicaza. Urakoze Yesu, mwana w'intama w'Imana. Mugirire neza rero, ukomeze we muri we, kandi natwe abanyarwanda dushyigikire. Niko nsenge ibihugu by'abazungu, ushyigikire ababirimo, ushyigikire abazungu, bakoresha ibyo batwara Imana. Dore abafite imitima y'urukundo bita ku bana b'Abanyafurika, bakagira ishyaka n'inyota byo gufasha Abanyafurika. Abo ngabo nabo baha umugisha, bagura imirimo y'amaboko yabo, kandi ubashyigikire Kristo. Ubwiza bwawe barabaragiraneho. Niko senge perezida wacu n'urugo rwe ndetse n'umuryango w'Imana, ubwiza bwawe bubagote, igikundiro cyawe kibabeho. Bambika ntibare zawe kandi ubagotesha ubwiza bwawe. Igihugu mwami revo instance wabahaye, remosi de vaya wabayoborwa, uduhe kumva no kumvira kugira ngo tuzarye ibyiza by'amagehogo. Uwiteka Mana ubagirire
neza reka umurendera madama murendera abana nawe ubwo murende ajya kata utsimbuje kirenge cyawe ajya agendana nawe kuko ariko wirahiye urakoze ramugire neza ndasenze muri aka kanya idusenye imbaraga zose za murwanya ibyamurwanye birwanye ibyamuhiga ubihige mu izina rya Yesu Kristo fire umuriro w'Imana bitwike ahubwo turamusengeye umuzungu ukesha imbaraga z'ijuro imbaraga zawe zimugote yaba agenda yaba aryamye yaba yicaye yaba ahagaze ujye umurwanira amanywa n'ijoro ukuboko kwawe kweza kumubeho mu izina rya Yesu niko dusengeye nabo bayoborana ngo bakomeze ubashyigikire bambike imbaraga mana abadakijijwe muri bo bagakiza ubakomereze mu buntu bwawe izina ry'Uwiteka Imana rihabwe icyubahiro murakoze rero akarama kubikoze mwami izina ryawe ni ryamamare mwami Imana urakoze urakarama kubikoze ni mu izina rya Yesu amen amen ara kandi narinde kumva Imana yaririmo imbwira ngo Imana uyu mugisha ku gihugu cy'u Rwanda Imana uyu imbaraga zidasanzwe Imana y'imbaraga zidasanzwe Imana yo mu ijuru irabikoze ibikoreye kwibahisha Imana yo mu ijuru yambwira ngo Imana y'imbaraga zidasanzwe ku gihugu cy'u Rwanda Imana y'imbaraga zidasanzwe ku bihugu birimo amarira n'akarengane Imana yo mu ijuru je kuburanira abarengana Imana yo mu ijuru Imana y'umugisha ahantu rwose mu kirere cy'u Rwanda nabonaga ukuboko kw'Imana kuturiho nabonaga Imana irinze indege yari iturutse nabonaga Imana ihagaze ku ndege yari iturutse mu bihugu bya barabo Imana irambwira ngo irahabaye Imana iratabaye Imana yo mu ijuru irambwira ngo ni ukuri turenze amarira kubw'iyo ndege Imana iratabaye Imana ibagiriye neza Imana irinze indege turutse Dubai Imana iratabaye ukuboko kw'Imana kubabeho Imana ishimwe cyane ko ikuye umuyaga ukomeye mu kirere Imana iri kumbwira ngo ni Imana irinze u Rwanda Imana irinze Abanyarwanda nimuhumure izaturengera yarabitubwiye iri kumwe natwe ntabwo dushobora kubabara izaturengera yarabitubwiye iri kumwe natwe ntabwo dushobora kubabara Imana ishimwe amahoro y'Imana abane namwe mugira amahoro yaba ukeneye nimero ubona hari icyo yakumarira mbona hari icyo yagufasha ni yayindi natanze 0782 2026 752 Shalom Shalom mahoro y'Imana abane namwe bye ndabakunda.